Ongye kubayikaze nshuti muteza amatwi radita huka ivugiri Washington DC. Kuri mugoroba turi kwa kane ni tariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi umwaka wa 2023 muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye. Bikamineje kongera kubana namwe nkuko nabibabwiye buri mugoroba iyo ndi hano imbere y'i kamera. Mba numva yuko nsamwe no kugira ngo tuganire ku bibazo by'igihugu cyacu, tuganire ku miyoborere n'imibereho y'abaturage, turebere hamwe kuri politike muri rusange. Ariko si ukuganira gusa, ahubwo ni no kugira ngo dukore ubukangurambaga tubabwira yuko ibibazo by'iwacu Rwanda no mu karere bitureba twese, atari ba bandi banyandikije ubundi nanone bambwira bati Serge komeza utukangure ko tugana ibikorwa byanyu, atariko turacyafite ubwoba ni uguhozaho. Rero ya ndabyumva, nizere ko mumeze neza. Niyo ndamukanyo yacu, reka mbanze nsuhuze abaturage badukurikira muri Kivu. Hari abari banyandikiye bambwira ati Mbana Ndayizeye, tashize igihe kiruta turamutsa, ati twizere ko rero utwumva, nubwo mba nabaye ama audio yacu kuri WhatsApp ariko batijunyuzamo udusuhuzi. Abari muri Nord Kivu ku by'umwihariko kuri zone y'imirwano bari kuri front, turabaramukije. Wazalendo mwese, I salute you tonight, bitewe n'akazi keza murimo gukora. Abapatriote mwese, murandi imiduramatwara mu karere k'ibiyaga bigari ikompli mu Rwanda, mwese ndabaramukije. Nkuko mubizi rero, turimo turareba ibirimo kubera muri Nord Kivu mu by'umwihariko intambara yo guhashya, bamwe bati ni ukurimbura bitewe n'amagambo akoreshwa n'abapatriote ba M23 ba Wazalendo. Turimo turarimbura turahashya RDF. Ndi kumwe namwe rwose, je suis d'accord avec vous, bitewe n'uko murimo kubikora, kandi turizera ko cette fois-ci la wa mugani iyi ntambara ijya gushyirwaho iherezo. Kagame wari rugize umufezere de guerre, akaba nawe yacisha bugufi akabasha gutega amatwi. Bizasaba rero imbaraga nyinshi nk'uko mubibona, kuko uko intambara igenda iba niko igenda ihindura isura muri propaganda, natwe tuba tugomba gukora ku buryo dusenye ikinyoma cya Kigali na Kagame na gatsiko. Mwese rero mudukurikiye, twongeye tubahe ikaze, reka duhe ikaze mbaza umutima rwegura Jean Pierre Kiza, mwese mwese turabaramukije. Reka mpe ikaze mugenzi wanjye turi kumwe, gaca mukago mbaza no kwihanganisha bitewe n'abaturage banyu bakomeje guhunga ubwishi. Nahoze numva uyu munsi ku makuru bavuga ngo hari 50,000 bimaze guhunga aho izi ntambara zirimo kubera muri iyi minsi itatu imaze iba. Ndakwihanganisha rero wowe n'umuryango wanyu, abavandimwe banyu, abo mukomokamo barimo guhunga umunsi ku munsi bitewe n'intambara RDF yashoje ku gihugu cyanyu cya Congo. Gaca mukago, niba unyumva wasubiza abo turi kumwe mbere yuko twinjira ku nsanganyamatsiko twabateguriye kuri mugoroba. Murakoze Jean Paul, sorry, murakoze Serge, yari iminsi myinshi tudaherukana, kandi nishimiye kuba mwongeye kuntumira aha ngaha tugira ngo twifatanye mu kuganira ku kibazo cy'iwacu mu karere. Tunifatanya n'abantu bakuwe mu byabo kubwo intambara si ubwa none, guhera mu 1995 kugeza ubu ngubu, kwirukanka byabaye akarande. Murakoze gaca mukago, ndagushimira kuko use nakubwira nti nukugukomeza, kuko wa mugani uti kuva muri 1996 kwirukanka na karago ni buri munsi, ariko nanone nkuko bigaragara nkuko byumvikana igihe kirageze kugira ngo bino bintu birangire. Ndagira ngo mbanze nkubaze nti umaze iminsi nawe ukurikirana intambara zeruye zirimo kubera hariya Kirorirwe Masisi by'umwihariko, warankurikiye mu kiganiro cyaraye kibaye. Nagushimiye kugenda unyandikira mu bitekerezo ugenda utwongerereza. Societe civile ntabwo yicaye muri Nord Kivu irimo irakondana iyi agresiyo y'u Rwanda. Nanone Wazalendo, abaturage, abapatriote bakomeje guhashya umwanzi. Amakuru dufite uyu munsi ni uko ngo RDF yasutse ngo baje ari benshi cyane, kuko amaudio twagiye tubona bavuga ngo banashuka biko ba mingi, habajuwe kama baritoka Rwanda, kama baritoka Uganda, utatuherezeya kama cyangwa uratubwira aho wenda wamenye baba baturutse, kuko bavuga ko ngo binjiye ku bwinshi uyu munsi. Ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro, nagira ngo maze nkubaze nti iyi ntambara itangiye magingo ya Wazalendo yabigutunguye magingo ya, kuko twibuka ko ejo bundi Christopher Rutundura VPM yatubwiye ko Congo igiye kujya muri faze yo kurangiza iki kibazo cy'intambara. Wabutunguwe n'imirwa turimo kubona ya Wazalendo magingo ya? Oya, nta gake ntabwo yantungura, kuko na mbere yuko izi ntambara zitangira nanone ubwa mbere zigitangira nge nakwijeje yuko batazinjira muri Masisi nk'uko babitekerezaga, kurya kuko burya si none burya nta usangira n'udakoramo.
imyaka imaze abantu bamaze gupfa abantu bishwe ni benshi cyane guhera muri 96 mu masakre zabaye nasiyo zineraceceka birakomeza birazambuka hazaho kuzavaho sende noza RCD ya mbere hazaho kuzabaho ya kabiri haza kuzabaho Empress 4 ntabwo umutekano wigeze ugaruka abaturage niko bakomeje kwicwa nta muntu bavugira nasiyo ziniraho ngaho nta kintu ikora amaraporo bakayabika mu tubati ariko byabaye ngombwa yuko ubwo bwicanyi butuma yuko buri muntu wese akura amaboko mu mufuka aho kugira ngo aze kwicwa ayamanitse bahitamo kuvuga ati rero tuzicungira umutekano mu gihe ikinsha sa tarafite ubushobozi bwo kuza kubarengera bafite twe tuzirengera dupfa ariko turwana so nagusezeranyije yuko Masisi izabagora kandi byarabimwarabibonye so iyi ntambara ahantu igeze rero kase trose muve abaturage bose bararambiwe niyo mpamvu ubona abantu bose bishize hamwe abazarendo babana bamayimayi bose baravuga ati nabakoreraga naho hakurya mu Rwanda nk'abari abakarayiri bose bahise bavuga ati reka tureke gukorera umwanzi turwanira igihugu cyacu twese ishira hamwe turebe uko twahagarika izi ntambara ubwicanyi budacika buhoraho buri munsi so ibi byo kuvuga ngo byaba hari cyo byaba bintungweho no iyira iyi ni morale yo kuvuga ngo turarambiwe dukeneye kugira ngo turwane upfa apfe abasigare mu mahoro nicyo ngicyo na ni objective iriho nubwo leta ubu ngubu itavuga ngo ntago irwanye abazarendo ubwo bwabashobora guhagarika ntambara yose ikarangira ikava ku murongo bakayishiraho akadomo so bari determine kuko barambiwe guhura na Karago barambiwe kubona babona ibintu nka byabaye nka gishishe wenda nibyo ubu ngubu byaje ubundi byabantu babona ubu ngubu hariho za social media ushize ibyabayeho za Nyamitabo gashira ibyabayeho za Kagusa muri ra myaka indi yashize guhera muri za Nansis ugafata ibyabaye za Ruzira ntako ugafata ibyabaye Kabingo ugafata ibyabaye Rufufu Bukumbirira Ikinigi ugafata Bishazo ugafata za Rucyo ugafata za Nyamaboko hehe wose mu myaka 20 ninga hashize nta muntu ukeneye kongera gupfa kara kageni aho kugira ngo ubimbwa wabimva waba umugabo umunsi umwe ukabimva so niyo mpamvu ubona abantu rero bari determine uyu munsi muri kinyejana turimo duke abantu bararambiwe ifo yuko haba determination abapfa bagapfa abana bagaruka bakarwana bakarengera igihugu cyabo mabere na mboka mpaka ari uko umutekano ubonetse ugarutse total ubu ngubu no gushaka umutekano total apana kuvuga ngo abantu bagiye kugera ngo barekerereze umuntu yongera age hari hakurya yongera agaruke ajye Buganda ajye mu Rwanda yongera agaruke no ni ugushaka akadomo kuri intambara ikarangira amahoro akaboneka asesuye mu karere niyo objectif iri uyu munsi niyo mpamvu ubonera intambara ihinduye isura abantu bararambiwe nuko muri makeye bacha mukago unyemerere kuko ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye nzi ko ufite experience muri izi ntambara wabibaye murabazi inkomoko z'izi ntambara kuva muri 1996 wagiye ubimbwira kuri radio itahuka ndetse n'abandi badukurikiye si ubwa mbere bakumva ubivuga hari amagambo amwe ndi bukoreshe wenda kugira ngo asobanurwe neza reka duhere ku kintu cya propaganda boro cyakozwe na mutualité de la communauté tutsi a isoko ASBL isoko urayizi neza ko ifite icyicaro muri Amerika basohoye itangazo bakondana imirwano irimo kuba bavuga ko ubwoko bw'abatutsi bwibasiwe cyane cyane twabonye amavideo y'imidugudu yatwitswe cyangwa insisiro ariko nanone nge ndibaza niba koko amavideo twabonye bavuga bati inzu turazitwitse niho abatutsi bari bihishe ba M23 isano y'abatutsi bo mu Rwanda izi nyeshyamba n'abatutsi muri Congo bamwe bayifata nk'ari ikibazo kumva ko bavuze bati dutwitse amazu y'abatutsi none ugasanga mutualité de la communauté y'abatutsi muri Congo yibonye yuko abatutsi bibasiwe okay ubwoko bwawe ntuje kumubwira sinwa ko tubwinjiramo ariko wowe nkiri ya baruwa ya mutualité ya communauté y'abatutsi isoko wayakiriye ute sero ibyo banditse bavuga ko abatutsi bibasiwe kira kintu umuntu wari wese uzi intambara yagikora kuko bari abantu urabona nk'igihe bavuze ngo bavuye mu birindiro byabo ngo bisimburwa na EAC icyo bakuyemo kwari gukuramo teni bakihisha mu mazu bakaba basivira ariko bafite imbunda so noneho aba bazarendo batambuka bakaraswa bakajya baraswa n'abantu banyuje imbunda mu madirisha bishe muri ayo mazu nicyo kintu baje gutwikira areya mazu ariko nta mututsi w'umusivire waje kuhicirwa nta numwe so biriya bya mutualité ni mutualité mperuka wigeze wumva yuko igihe bakoze hari igihe bigeze gukora abigeze gukora ibiganiro kuri internete ndabona nibuka bavuga ngo isoko ngo ni RPF ngo yo muri Amerika so inyandiko zabo rero ntacyo zahindura kuko nabo bari muri propaganda zo hakurya
nibo ni ya ngoma ni durumu yabo ni cyo kintu bakoresha hariya kwandika, ariko nta muturage ugeze ubangamirwa. Icyo bakoze kwari ugutwika ishemo yigira umuturage kandi akarasa kubaza rendo. Buri muntu wese yabikora n'abaho banyura bagenda batwika, ariko batwitse amazu y'iki bitewe n'icyo kibazo, kuvuga ati turatambuka twatambuka abantu bakaturasa bari mu mazu. Nicyo ngicyo, buri muntu wese w'intambara cyangwa w'umurwanyi warwanyi wa kara karere, ibyo bintu wese yabikora nabyo bitora tagiye gukora, numva ntandaro y'ibibazo byose biriho. Ubukumva yuko ubwoko bumwe aribwo bugomba kuba intakoreka mu moko 100 nangahe. So icyo kiracyari ikibazo mu gihe abantu batarumva ko bose bari equal, abandi bakaba abandi bakaba abandi superior kuruta andi moko yose arenze mu gihugu. So iriya ira communique ngiye kuri ngiyewe nta kivuze, ni intero imwe ni na M23. Ku buhanga bw'ibyuma Comrade Steven, iyo communique waza kuyipasa wenda kuko arambaza ati twayibona he? Ni communique ya mutualité de la communauté Tutsi isoko ASBL. Tuzi neza ko bafite siège nyinshi hano muri Amerika, barayifite, abandi bari Goma, abandi bari muri Canada, abandi bari Buraya nkuko babyivugira, kandi bashimangiye ko isoko RFPL yo hanze. Urumva rero nicyo kintu nahise mpuza kumva yuko abantu bivugira ko isoko RFPL yo hanze baba batwitse iriya mihana yabo, bo bakabibonamo yuko baba basagariwe, bakavuga yuko ngo bafite ngo notre droit à la vie, bafite uburenganzira bwo kubaho à la protection, bafite uburenganzira bwo kugira iyo protection même à la sécurité, ariko bakiregereza ko iriya zone iri sous-occupe na force z'u Rwanda. No kubita abatutsi njye nabonye ko ntabwo ari ibintu navuga ko inka yacitse amabere, kuko abari hariya wa mugani M23 99% kw'ijana bayirwanamo ni abatutsi. Hari reaction ufite aho ngaho uko naba mbitekereje gutyo? 99% ni abatutsi, abandi bo bajya gukoresha andi moko ni inda, ni babandi b'inda ndende, ari ubwo bona bakajya gutoragura ba Bertrand Bisimwa, bonita inze abantu b'inzi n'abazirikambeba, nta kintu cyo bagira, bazanwa na hara n'ubusahuzi na esprit de piage, bumva yuko bakeneye kuza bakazarwana bakagira aho bafata bagakonkadinga ubutaka nkuko bifuje kuba bagira Legion de Glarac yabo ku giti cyabo cya kwikoloniza, akaba ariyo bakolonizateri baza mu karere. So kubita abatutsi ntago ari icyaha, kuko muri Congo buri muntu avuga ubwoko bwe, buri teritwari na sheferi igaragaza abantu bayituyemo abaribo, urukumva. So kuvuga ubwoko ntago ari ikibazo, kandi na agresiyo zose zabayeho zose muri Congo kugeza ubwo guhera 96, abantu bose bagiye bazi imbere y'ibikorwa by'intambara byose, bazaga ari abana bavukiye aho ngaho kavukire b'abatutsi bavukiye aho ngaho, bakaza banazanye n'abandi b'abatutsi nabo baje bahungiye muri Congo muri 1959 bari barasubiye iwabo mu Rwanda. So ni abantu bavukiye hariya, ntago ari abantu bavukiye mu kirere ngo baze ngo bagwe hasi ngo bavuye mu ijuru ngo none ngo baraje ngo biswe nk'abatutsi, no, ni abantu bazwi bahariya, bahambuka bakajya hakurya mu Rwanda no mu Bugande, bakagaruka baje bakaza kurwanya abo baturanye, abo biganye bakica aho biganye. So kubita aya mazina rero nibwo bwoko bwabo, nta muntu wababwiye ngo bajye mwarira shamba muri kote ya Kongo. So ubatuma niwe nyirabayazana, nabo babikora nabo nibo bagomba kuba responsable ibibazo byose bigomba kubaho. So ntibakazakara ubututsi intambara ziriho, mu gihe intambara yoweri makenga ikayoborwa n'ababodwe n'abandi n'abandi, ni ukwitimbwa mu izina ryayo. Point. None se gaca mukago wenda reka nshimire comrade Jove Wamungu ati ariko Serge ni umutumirwa wawe mujye muca kenge, kuki se uri yataba ari umuntu we 23 twifashe amajwi kugira ngo asopanye abantu? Njyewe nta nubwo mbona ko amajwi twakiriye munsi harimo n'ibyaha agize, ugiye gukora investigation ntabwo nabonamo ko harimo flagra zatuma uvuga uti ibintu byacitse, ariko muri propaganda ya FPR nibyo natangira ngira ngo mbere kukuntu intambara bayitwistinga bakayindura propaganda contre ubwoko, aho kubona agression bakoze mu myaka 25 ku gihugu cya Congo bakihutira gusurinya ubwoko cyane kuruta kwibaza impamvu bateye Congo muri iyi myaka 25. Steve, ku manga bw'ibyuma iriya ariya maudio urayafitira, ndifuza ko twatajya kuri aya maudio cyangwa amavideo aho bavuga bati turakomeza guhashya nyine izi nyeshyamba z'abatutsi kugeza tuzishuje mu Rwanda. Wenda nakora ndi komantari maze kumva izo audio, niba uzidukeneye kuko nicyo kintu nifuje ko duheraho kugira ngo abantu babone ko turi muri era ya social media, kuruta guhita bavuga bati bihatse ikindi kintu cyishwe nk'uko nabonye abo propagandisi b'i Kigali barudya simburwa n'abandi bashaka kugaruka ku kintu cy'ubwoko cyane kuruta kumva neza koze y'iyi ntambara. Utatia silaha chini wakati adui, yani mutusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda,
wakati tunatosha mtusi ndani ya Kongo yetu, tutaitika wito wa rais wa kutuwewa ndani ya DDRC kutudemobilize. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni Kibarizo njo tunasimama, kesho tutakuwa mbele kichanga. Basi danganye njo wangari musantri hapana. Sawa, tunawashukuru. Tutaarika chef de groupement ite wa autorite wake wote warudie ndani ya mingini na wakazi warudie. Sawa, merci. Hii ni santri ya Kibarizo yenye mnaangalia. Kusikwa kujitapa au vitu fulani, Kibarizo ni bongo. Deja tuko ndani ya santri ya Kibarizo hapa. Adui tuko na mufatiriria. Tutaenda mpaka mwisho, tutatia silaha chini wakati adui, yani mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda. Wakati tunatosha mtusi ndani ya Kongo yetu, tutaitika wito wa rais wa kutuwewa ndani ya DDRC kutudemobilize. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni Kibarizo njo tunasimama, kesho tutakuwa mbele kichanga. Basi danganye njo wangari musantri hapana. Sawa, tunawashukuru. Tutaarika chef de groupement ite wa autorite wake wote warudie ndani ya mingini na wakazi warudie. Sawa, merci. Hii ni santri ya Kibarizo yenye mnaangalia. Kusikwa kujitapa au vitu fulani, Kibarizo ni bongo. Deja tuko ndani ya santri ya Kibarizo hapa. Adui tuko na mufatiriria. Tutaenda mpaka mwisho, tutatia silaha chini wakati adui, yani mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda. Wakati tunatosha mtusi ndani ya Kongo yetu, tutaitika wito wa rais wa kutuwewa ndani ya DDRC kutudemobilize. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Steve, iyo audio nayo yumvise irumvikana. Hari indi ya kabiri hari ya sinzi niba amajwi yasohoka nayo mbere ko nsubira kwa gaca mukago mubaza neza icyaye ma audio abavuze ku baturage ba Kongo. Okay, hari indi warufite hari ariko ntago wakinye ngo nyumve. Yo ane deja pa tuko kunturo. Tuko nalunguza hizi manyumba batusi walikuwa anajificha ndani. Ewa ane unakutana wako natupiga masasi, tunatafutisha kwenye masasi iko natoka tunaikosa. Ewa ane deja tumepalunguza. Hii njo ile defense yenye ilikuwa anaisha shindikana. Na hapa njo pale kunani kwa antenne. Deja hapa tuko kunturo. Ewa ane deja hapa tuko kunturo. Tuko nalunguza hizi manyumba batusi walikuwa anajificha ndani. Ewa ane unakutana wako natupiga masasi, tunatafutisha kwenye masasi iko natoka tunaikosa. Ewa ane deja tumepalunguza. Hii njo ile defense yenye ilikuwa anaisha shindikana. Na hapa njo pale kunani kwa antenne. Deja hapa tuko kunturo. Urakoze Steve. Ewa ane deja hapa. Steve, urakoze kuraye ma video. Byensira benshi bati wa mugani ati ibintu nk'ibi bamwe tubyibaza uko bikorwa. Izi video nazibonye ntana naryama nkimara kuva mu kiganiro cyane njoro uziko twatandukanye presque inere 15 minutes comme ça nahise mbona izi video bakimara kuzipostinga lazima za nk'iminota 15 tukimara kuva kuri radio tahuka ngenda nzireba zari ku ma social media atandukanye naryamye bimaze gusakara abantu hirya no hino ariko reka ngaruke ku mutumirwa wanjye kuko ukomoka muri biriya bice amoko y'intambara mu rwanye urayazi kuva muri 1996 izi ntambara wazibayemo urabizi. Njyewe ndibaza nti kubera iki propaganda machine ya Kigali ibi yari byirimo gupushinga cyane itaginga imiryango mpuzamahanga ibwira imiryango yo mu karere ihamagara iti abatutsi barashize muri Congo. Donc ndagira ngo umfashe kukora wabibayemo unafashe audience yacu wayi message ariyo bashaka kwitambuka cyane gaca mukago. Iyi message burya ngo hagarikiwe n'intararavoma bishize imbere kuruta andi moko yose. Mbere kera aha kera nta waruzi ubwoko bwe biki n'ibiki twakoranye n'abahunde abatembo abandandi abantu twese dusangira bakanashingira na yemwe. Ariko bigeze nko muri za 80 n'icyana 88 nibwo hatangiye ikintu bitagashenge muhina abantu batangira kujya bagenda bitandukanya habaho umba bari umpereza kanya gacyambi sobane nko minota nk'itatu. Habaho intambara zitaka shenge mwina na burongo ya baba. Noneho izo zari propaganda za zaratangiye na RPF guhera za toro mu Bugande. Noneho banyurira bavuga ati mwe abatutsi bahunze 59 n'abavuga n'abakavukira hari aba banyurira ati kugira ture tuzashobora u Rwanda reka tuneze tarize kwanza abahutu muri masizi kuko benshi bakoraga mu Rwanda. So babateza abandandi n'abatembo n'abanyanga n'abahunde. Noneho byajya biba nijoro abatutsi batangiye kwibagwa mu gihe n'abandi bantu batari bazi bakajya batereka ibyansi ku miryango inzitari hicyansi nijoro
bakayitwikiramo abantu gukabari y'umuhutu abantu badestabilize icyo gihe ariko ntibyagera hanze ngo community international zibimenye nta bantu bari babizi birangira iyo ngiyo noneho Rwanda rufashwe bubwabo bari bakora wizidoro nta muntu n'uwo bakubishije urutse nta n'uwo bambuye bamwe bagurisha imirima baratahanga batashi wa Rwanda bakurikije bagiye abantu bagiye mu Rwanda hari harimo abahutu harimo abatutsi bose bimvange barahurura baragenda bajya za mudende bose bapfira hari za mudende benshi nabandi bararokoka bamwe bagiye bajya mu mahanga atandukanye bagarutse rero baje gutera zira nkambi zari ziri muri Kongo abantu baje ari imbere ni ba bana b'abatutsi bigwagwe baravuga ngo bagiye mu Rwanda ngo batashi wabo baza bari imbere nk'abagide baraza bakora za massacre bavuga ngo bakeneye kurekipera ubutaka bagurishije n'ibiki n'ibiki byose bica abantu ariho zira genocide umva zivugwa nda zitavugwa zibitwe mu tubati zabayeho niza massacre zigenda ziyongera buri munsi ubu so barangije bishira nk'ubwoko buruta abandi bantu muri Afrika bari promoting bara abantu nk'abandi bantu bose mu karere izo doctrine bazikurahe bazikura mu Rwanda bigira karaha kajya he bajya mu butegetsi barakomera mpaka n'ubu ngubu n'abajenerali dufite benshi muri Kongo ugereranyije wasanga ubwoko bw'abatutsi n'abahutu ari bo benshi bari bafite amaranka yo hejuru so icyo barwana jusqu'à maintenant nta ukize biriya bintu byo kwishyira imbere bakaruta andi moko cyangwa abandi bantu bakabita abatutsi nibo babyise nibo babyita nibo birwa bakora izo propaganda so ntago nzi ngo ubwoko bw'abatutsi ni bwoko kibukuruta andi moko 100 nibo baho ari ubwoko buzirwa buvugwa buri munsi ari ubwoko buza programa commune yabo kugiti cyabo ari ubwoko bukeneye ngo programa province kugiti cyabo bagakenera territoire kugiti cyabo ntago nzi ibyari byo ibintu bibarimo usibye yuko ikibazo kirahangaho iba abahutu cyangwa abatutsi n'abandi bose tuzatura amakarakarere ariko ahantu ho bigeze ubungubu ibintu byo bakoze za kampanye zo vuga ngo nibo bwoko buruta abandi bakishira hejuru bakiproclama ngo nabatutsi n'abavictime bakaje bakriya na za crime contre R kugiti cyabo babisige n'abandi bantu ubu ngo ahantu ho bigeze bizagora abantu bavuga rimwe ikinyarwanda kongera gutura n'abandi bantu mwakarakariye kandi ni ntambara zo mwakarakariye zizakemurwa n'abana bavutse hariya neza kuruta abandi bavutse mu zindi ntara kuko nibo baziranye baraziranye M23 n'abazarendu barasana n'abana biganye ku ishuri nibo bazakemura kino kibazo umuntu uvuye mu zindi territoire ntago azakemura kino kibazo biragoye kuko bavuye mu zindi province bazameze nk'abanyamahanga ariko ikintu cya propaganda kuririmba ngo abatutsi none se imudende ntibiyishe bakabishinja abandi kugira ngo babone inzira yo kujya muri Congo ejo bundi bashatse kubikora ikiro rwo biranga umugabo wari uyoboye chef wa hariya bitaga Bugegene yaranze baramuhitana babishira ku bandi bantu abahitanye Bugegene barahari mu maraporo bakoze ngo abatutsi bishwe muri za masisi izina Bugegene ntago ryari rimo bari kuyemo kubera iki nibo bwa bamuhitanye ku giti cyabo kubera iki yanze gushira ibikorwa mu byo bifuzaga bica abatutsi baraho ngo bavuga ati hakozwe genocide contre les tutsi bari zakirurirwe n'impamvu ubona bose bajya zakirurirwe na mushaki ni ukwanga kujya mu mirima yabo bitewe na ya mafuta abana babo bakoreye abaturanyi babo n'abavandimwe babo bavukanye hamwe so iki kintu kiriho rero cyakerewe n'ubwoko bumwe baracyigishwa baragitozwa ariko mbere ntago bari bameze gutyo so ubu ngubu aho bigeze rero byarenze igaruriro kuko iyo abashaka kuzana igaruriro bakabavuga ati nk'uyu mugabo wakoze iritangaza akavuga ati uhagarariye iyi mitwe akavuga ati aba yarakoze iritangaza ku bibazo byabaye kishishe akavuga ati hari abavandimwe bacu bishwe ibi nabyo turabikondana ntibigeze babikondana ariko abantu barapfuye miliyoni ntukondanye ariko bajya gukondana amazu yatwitswe yihishemo umwanzi w'amahoro mu karere kandi uzongera unasubira inyuma bari abantu bose birirwa barwanda hariya bose bari abayobozi bose bari bose n'abazirika mbeba nta kintu batunze ni ukugira ngo ajye gusahura ubutaka bw'abandi bantu tuzica abantu dusigarana ibyabo ariyo mpamvu wabonye n'abantu bagiye birukanwa hara mu karere par force ngo bageze ahagaragara noneho bakagera bakicwa bakagura imirima yabo bakabaka par force niyo esprit barimo yo kuza kwambura ubutaka nta kintu noneho bakitwaza gushira ubwoko imbere bitwaje ibyabaye mu Rwanda so nuvuga ngo ibibazo byabaye mu Rwanda byabaye importe muri Congo kugira ngo baze guprofita kuza gusahura ubutaka n'amabuye y'agaciro muri make naye niba ufite ikindi kibazo wakimbaza none gacamkago urumva wowe uravuga uti ni ibintu tumazemo igihe kirekire ariko njyewe ko ndi mwitangazamakuru wa mugani mpamvu navuze nti ndabaza mbereke guerre médiatique ya propaganda uko iteye kugira ngo binumvikane ibyo mwibaza ndabyumva ariko kuri njyewe mba numva ari ikintu cyo mugomba kumenya uko intambara zirwanwa kuba amazu yatwitswe cyangwa imihana yatwitswe byo byabaye abanyamakuru professionnel abanyamakuru
bari muri zira zone bagiye yo bagiye kubireba abyo byo harahatwitswe ibyo sibanga icyo nicyo cyambire icyakabiri ku hatwitse ndabona bibaza batari ko se yaba M23 yitwitse kugira ngo ipasi yo propaganda ariko nanone ku rundi ruhande dufite ama audio n'amajwi menshi wazarendo yemera ko ari yabikoze ubwo urumva niya gere mediatique ukuri kwaba kuri mu hagatanga ikiranga kizwe kuri munsi nuko intambara irahari irabandanyije kandi icyo nagira ngo numvikane shanga cyane numvikanye nuko kuba kongomani kubavuga moko iyo ntago ari tabu kubavuga bati abo turwana bahaduyi babatutsi bishimo hari iyo si tabu ikibazo ruko kabona mu Rwanda propaganda yabo kuvuga umututsi bwo bahita buzana genocide urabyumva ko ni intambara yavuye Rwanda ikomeza muri Congo donc propaganda y'u Rwanda rigati ivuga iti voilà genocide ngiri ya muri Congo niyo mpamvu arimo gutwikira abatutsi patati patata bakabikomeza muri kiraki nyoma cyabo ndumva inyongo cyo tukirangije kereka niba ikindi wakongera kuko aya ma video ni nagira ngo banze nyakireho mucyo abantu rero baherekanya bibaza batari ko se authenticity yayo yaba ari iyihe ariko gaca mukago kubizi intambara muri Congo ni kimeze irwanirwa kuri fro zose social media rero yikubisemo utabashe kubiverifya wa promoting a fake news gaca mukago ibyo nukuri ibyo abazarendo bazitwitse nibyo nukuri urukumva ariko uwo barwana nawe baramuzi niyo mpamvu bavuguze reka tumutwikire kuko nabana babo kuko ntago ababyeyi babo barabizira abana bari hariya muri M23 bihisha mu mazu y'abanyina na base bakarasa abazarendo bakakora ubundi bukoze bw'ibi bwose n'ibyaha hariya bihisha mu mazu ya base ariko ababyeyi babo baridamagiza n'abagore babo nta muntu urabakomaho n'urutoki we nagabahohotere abana barimo M23 ababyeyi babo barakora business amafaranga basahura araza bakayacuruza muri goma kongera bakayajyana mu Rwanda ariko nta muntu uhagarika no kumupaka nicyo cyakabaye icyitegererezo cyo kuvuga ngo Congo yubaha abantu ahubwo abatutsi bo bihigira ba victime kuruta abandi bantu bose so iri cyari cyo cyo gukora scandale ukongera kwigira victime biza kwenda ingapo abantu bararwaye mu mutwe niyo mpamvu ubona birabazo byarabitarangira ugiye kumbwira ko mwebwe nk'abakongomani ari mwe mwigira ba victime cyane urwanda rubibakorera kugira ngo kuko iyi ntambara ni urwanda byumvikane ntabwo ari abatutsi muri Congo Okay ndabyumva ariko abantu bajye imbere n'abatutsi bo muri Kongo nibo bashirwa imbere kuko nibo bahazi bagiye mu Rwanda barabwiye ngo batahe mu Rwanda baratareka ngo reze urugero abatutsi bavuye i Burundi n'Ubugande baratashe bajya gukamba amazu y'abahutu nabo mu Burundi abavuye muri Kongo babagogo baragenda babashira mu nkambi barangije barabatsemba babagira ibitambo so na ni isaha nibo bakoresha imbere bo no kwabwira ngo ni yes nta kurezona none se gaca mukago ubuto bwawe nawe nzi neza ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari periode ibintu bibazo mwarimo bibirimo muri Congo byagenze bite kugira ngo mubone yuko u Rwanda noneho mutangiye kurusobanukirwa kuko hari periode mwese mwamuvuga muti izi ntambara zishobora kuko hari ukuri twararenganyijwe n'amateka reka dukorane n'u Rwanda cyangwa u Rwanda rudufashe kugira ngo twigobotore bagenzi bacu b'abakongomani byagenze bite kugira ngo usobanukirwe n'ibi bintu byose gaca mukago ibyo uvuze ijana ku ijana twese twabonaga yuko twese turi mu nzira imwe ariko dusangiye abantu batangiye kugenda kumenya ubwenge niko kujijuka urukumva kandi no kuva mu byaha niko kumenya ubwenge so ahantu byari bigeze byageze ahantu dusanga nta kintu abantu bari guharanira bavuga ngo ba Rwandophone ngo bafite ikibazo ntacyo twigeze tugira mu gihe abantu bafite abayobozi bangana kuriya mwa kiriya gihugu bayoboye ubutegetsi hirya no hino twasanze ari ibintu abantu bashirwamo esprit hari bakagera akazi gushiramo nk'uko James yavuze ngo baraguformata baraguformata ugasigara uri vide n'ubwenge wavukanye ukagira ngo ntabwo ukigira mu mutwe wenda bagushyizemo chips ukagenda ugakora ibintu ukaza kwiretura uvu maze gusaza uri igihwaho uri aho ngaho so abagize amahirwe bavuga ati reka tuve muri iyi nzira muri ibi bintu tubihigamire tuve iruhande tugende tuvuge ukuri duhagararire ukuri turengera iki iwacu tuvugira iwacu kuko ibintu by'u Rwanda rwashize mu bantu si tuna abantu bahabaye mu Rwanda igihe kirekire bo barangiritse n'abandi barangiritse bari hara mu gihugu nabo barahari na n'ubu ngubu ariko iyi ngiyi yari ararume ya nyuma yo kuba bakwikura mwabire bazo kuva M23 yatsindwa muri 2012-2013 ikavamo hariya abana baguye hariya inkomere zafanywe zikicwa z'abana bakomekeye ku rugamba kandi zikicwa nabo kuri bo hagati mbere uko bajya mu Rwanda zisaga ijana na mirongo ingahe ntabwo isaha akabaye hari umuntu ugifite ugitekereza muzima waba akirukanka inyuma ya doctrine zo mu Rwanda
so abazirukankamo mureke bazirukankamo n'abavuga kuri bavuga kuri bazakuzire ariko nabariyo nabo ntaho ntaho bazagera niyi saha cy'igihugu wakibahereza isa tuve ngo baheje este ngo bagiye kwigenga ntago bazayobora est tubona aramuko yose yarahagurutse avuga ati tugiye kurwanya umwanzu umwe nta gihe zira ntambara zaza zitayobewe n'umututsi uvuka hariya usibye aho gushiraho gushiraho inyonjo nayo itagira ikidesida ivuga ibyo bayibwiye Bertrand ntagashobora kuredisha communique ngo yandike ngo yavuye ku giti kiwe ifa uko ivi Kigali bariya abantu uza uriya buvugizi ngoma ntashobora gukora communique itavuye he itavuye Kigali uzarebe makengeje ubundi akora interview mu gihe cyashize avuga n'umunyu yavugaga atari we ukagira ngo n'undi muntu umuvugiramo mbese wameze ameze nk'igiti ni ikindi kintu kimuvugiramo kimeze nka nyabingi kubera iki ibyarimo siwe nta hafite aho kujya nabo ubwabo babaye ingwate z'ibyaha barimo bamaze gushirwamo so hariya ejo bundi Bertrand avuze ngo we don't have nothing to lose ntacyo bagira nabazirika mbeba rukumva bunze mu jambo ryande ry'abasebuje sebuje nabo yageze kuvuga ngo I don't have nothing to lose so ni ibintu byo barimo hariya n'ukwangiriza karere no kuzasiga imiryango nabo bakomokaho bose mu kangaratete murakoze turaza kubigarukaho reka dukomeze hagati mu kiganiro hari abantu bambwira bati twafata ijambo dute ndaza kubabwira uko mwafata ijambo kubabyifuza mu kanya ariko reka dukomeze muri iki kiganiro kuko topic dufite ni ingi gusa kuri uyu munsi wa mugani Steve waduha audio ivuga kuri front maze uyu munsi zabaye tukaza twumva mu makuru yabaye uyu munsi icyo bavuga kuri imirwano waduhira audio wa front ma oro no tukabanza tugatega matwi Reportage za maradio muri Congo icyo zavuze kuri imirwano En territoire de Massissi, pour Nord Kivu, reprise de combat tôt le matin ce jeudi sur deux lignes de front en territoire de Massissi. D'après nos sources, des attaques ont été lancées à nouveau dans la région d'Entouro, Kiloliwe et Rovunda entre les groupes armés locaux et les rebelles du M23. C'est un groupement de Bachali, KMB. Cependant, un autre front a repris sous l'axe Kibarizo dans le Bachali Mokoto. Ce, après des affrontements rudes hier dans la soirée vers Kibarizo, Kirumbu et Busumba, des suites au renfort des rebelles du M23 en provenance de Bouiza, affirment plusieurs sources. Mais d'autres sources rapportent que les groupes armés locaux conservent le contrôle d'un taureau, Kiloliré, Kirumbu, Busumba et Kibarizo. Cependant, ils auraient été repoussés par les rebelles du M23 à Burungu et Rouche Béché, qu'ils contrôlaient depuis mercredi matin. Explication de Télésphore Mitondeke, acteur de la société civile de Massissi au micro des Radio Capi. Plusieurs fronts se sont ouverts encore ce matin entre l'axe Entouro. C'était à partir de 4h que ce front s'est ouvert sur cet axe. Et à partir de 8h environ 30 minutes, un autre front s'est ouvert aussi au niveau de Kibarizo. Donc des affrontements sont en cours à Kibarizo, mais il faut noter la présence des éléments des groupes d'autodéfense, c'est-à-dire des Wazalendo sur la colline Entouro. Et les affrontements sont en cours au niveau de Kibarizo jusqu'à présent. Et encore une fois, des mouvements de déplacement des populations s'observent dans la zone. La population civile reste toujours victime principale de toutes ces velléités, de tous ces troubles sécuritaires perpétrés par le Rwanda sous le label d'IM23. En plus bref, la situation est restée tendue toute la journée de ce jeudi sur les lignes de front où s'affrontent les groupes armés locaux aux combattants du M23 dans le territoire de Massissi au Nord Kivu. Nos sources affirment que les tirs ont duré toute la journée dans la région de Kiloliro-Entouro, contrôlée par les forces locales d'autodéfense. Ces dernières pourchassent le M23 dans les collines et pâturages des alentours. Plusieurs maisons ont été incendiées dans la cité de Kiloliro. Sur l'autre front, Axe Kichanga, des sources locales affirment que les groupes armés locaux ont pris le contrôle de la localité de Kibarizo au cours des combats de ce jeudi. Ces derniers envisageraient de poursuivre jusqu'à Kichanga, rapportent nos sources. L'axe routier Tongo-Kichanga, principale voie de ravitaillement des hommes du M23 et qui relie Rutshuru et Masisi, aurait également été coupé par la coalition des groupes armés locaux. Au sud, reprise des combats tôt ce jeudi matin sur deux lignes de front dans le territoire de Masisi au Nord Kivu. D'après nos sources, des attaques ont été lancées à nouveau dans la
la région de Ntouro, Kilolirwe et Ruvunda, groupement de Bachali Kahembe, entre les groupes armés locaux et les rebelles du M23. Un autre front a repris sur l'axe Kibarizo dans le Bachali Mokoto après des affrontements rudes hier dans la soirée vers Kibarizo, Kirumbwe et Busumba, après que les rebelles du M23 ont reçu du renfort en provenance de Bouiza, affirment plusieurs sources. Pour l'instant, il est difficile de dire avec précision qui contrôle quoi entre ces deux parties. Certaines sources rapportent que les groupes armés locaux conservent le contrôle d'un tour au Kilolirwe, Kirumbu, Busumba et Kibarizo. Cependant, ils auraient été repoussés par le M23 à Burungu et Rouchebeche, qu'ils contrôlaient depuis hier mercredi. Explication de Telesfor Mitondeke, acteur de la société civile de Masisi. Plusieurs fronts se sont ouverts encore ce matin entre l'axe Ntouro. C'était à partir de 4 heures que ce front s'est ouvert sur cet axe. Et à partir de 8 heures, environ 30 minutes, un autre front s'est ouvert aussi au niveau de Kibarizo. Donc, les affrontements sont en cours à Kibarizo, mais il faut noter la présence des éléments des groupes d'autodéfense, c'est-à-dire des Wazalendo sur la colline Ntouro. Et les affrontements sont en cours au niveau de Kibarizo jusqu'à présent. Et encore une fois, des mouvements de déplacement des populations s'observent dans la zone. La population civile reste toujours victime principale de toute ce velléité, de tous ces troubles sécuritaires perpétrés par le Rwanda sous le label d'IM23. Notez que la cité de Kichanga est restée calme depuis ce jeudi matin, précise nos sources. Byinshi uduce dutandukanye niwo uhazi waza kutubwira sero amakuru ubona aturuka hariya y'abakwandikira cyangwa ibyo wagiye usoma uko wabidusobanurira uko uyu munsi wagenze cyangwa muri iyi minsi uko bigenda ariko nanone umunyamakuru ashimangiye yuko RDF M23 yabonye ramforo yarivuye ahitwa Bwiza hari amaudio twagiye twakira avuga ngo biko banashuka biko bamingi hatujuye kama batoka Rwanda kama batoka Uganda utatuelezea kama unajua wakati walitokaka pale. Ubwo rero nashaka kukubaza angaha nakubaza ni umaze kumva reportage za radio ukabumva nibi byose analize yawe ni iyihe kuri iyi ngingo turiho kanukanya aho ngaho babashe kubakura muri utwo duce twose barirukanka ariko noneho baza kubona ramfort ivuye mu bwiza bese basa nk'abaho bihurijeyo barongera baragaruka basubiza abazarenda inyuma abazarenda nabo barongera babasubiza inyuma niki numuriro mwinshi baragenda noneho bajya bose bajya kwizingira hamwe babakura muri position zaba ariho baje no gufunga n'umuhanda uvatongo na rucuru bose bahita bajya hehe bagiye kwa Rujugiro harahejuru mu gicwa hejuru ntamaza haba ntabyo kurya nta kikintu gihari n'umuyaga gusa so ikintu kiriho rero kuri ama audio umvishe ngo barakwe bamingi kwa Rujugiro nuvuze hari ikintu cyagisikaye kwa Rujugiro ko numvise n'inkaze bari baraziriye hari ikintu cyakikiri muri iriya ferme ye ntacyo niho bose bagiye kwirunda ko bose babagose bahezemo hagati baraho hejuru bariyo hejuru ku musozi so ikintu cyo barindiye ni ramfort igomba kuva mu Rwanda yabakurayo so iyo ramfort niho wabonye abaturage bavuga ati banakuya ni maminyi nakuya abaminyi nabambukaga bavuye mu Rwanda bazamuka za tongo kugira ngo barebe ko bajya guha ramfort bariya bagotewemo hari hagati kuko bose bari bari muri masisi bose na za bwiza bose babagote hari kwa Rujugiro hejuru mu gasozi muri some niho bari na nubu ngubu kireka wenda baramutse kwenda bafunguye bavuga ati reka twiyahure dushake inzira hanga kuko uyu munsi iri joro yaba umunsi ubaye wa kabiri niba hamara hariya nta mazi ntacyo kunywa hoda uravuga ngo babagoteye uvuga ko hari furo yaturutse imbere ituruka iburyo ibumoso ndetse n'inyuma ku buryo kuko tumuntu umugoteramo hagati kujya atafite option yo gusohokamo babatangatanze bakoze ibitero bya hara ku nturo bafata kirorirwe bafata hepfa za gicanga baturuka kote za rucuru binje bafata tongo babahezamo hagati so bose bakoze repuri bajya hehe kwa Rujugiro hejuru mu gico naho ngaho bose bari so nta nzira bafite nimwe usibye ramforo barindiye yo kuba bavuga ati yava itongo neza ko tongo centre iracyari maboko yabo na hariya murimbi ubwo nibwo niyo ramforo barindiye yo kuva mu Rwanda kuba yaza kubafasha ramforo yo yamaze kwambuka ariko nibasha kubakura hariya sava ariko ntago bashobora kuresista iminsi itanu itandatu batarya bari hariya bagotewe hariya
barahantu hamwe nta handi basigaye bose bagiye kwirundira hamwe kuko babatekwa barabatangatanze kote zose imbere inyuma iburyo nibumoso so ntanzira isaha bafite yo kuva kwa Rujugiro ntanzira Steve niba ku buhanga bw'ibyuma yodi bifituze kumbwira cyangwa itwikina ndagira ngo bijyane naho tugeze nyine amajwi ajya soka bivuga ati turabona baraza ari benshi iyo mirongo yaturukaga he gerageza umbwire yaturukaga ku ruhande rw'u Rwanda kuko nawe wabinyorereje kandi wabyumvise sera amakuru ufite iyo mirongo yaturukaga he ni directive y'u Rwanda yinjira muri Congo distance hagati yo kwa Rujugiro no kuri boda y'u Rwanda arecyate iyo zone kontrolwa nabandi kuko hano haraho bavuga bati ahahungiye abantu benshi ni mu Barundi zone ya Barundi ariko nanone wareba kuva aho abantu bahungiye kugera imirwano irimo kubera bakava ko arimo distance nkanjye ubisoma mbagira ngo ushushanyirize umyereke neza kugira ngo turebe abantu bagotewe na distance kuva aho bagotewe kugera aho bazakura umusada aho bazakura umusada ni kure usibye kereka babashije kugira ngo babone umusada kereka bariya basigaye muri Tongo kuko umuhanda wa Tongo uri kupe nyuma ya za bwiza uri kumva na za murimbi kereka baje bavuye mu Rwanda bagiye binjirira hehe za kote za Bunagana na hariya za ntuza na za babinjire za Bunagana binjirira ku gati ka mukondo muri Bwisha bakamanuka hehe bakamanuka za Burayi so bajya Tongo nuva ngo abari Tongo iracyari mu maboko yabo na za Burayi na hehe hose na Rucu nuva ngo bagomba kugira ngo babashe kubakura hariya nuko abari Tongo bamaze kubona musada bagomba kumena iriya nzira yo badomi bafunze ya Tongo kicanga bakabona kuzamuka kujya kuba defend kujya kuba umusahada n'urugendo rurerure ntago ari uvuga ngo ni birometero ntago gaca mukago bwiza hano harubaza ati munsobanure nangiye kugira ngo ni menyereze ibyo turimo kuvuga bwiza iri muri Masisi cyari muri Rucuru bwiza iri muri Masisi igice kimwe n'ikindi gice kiri muri Rucuru kuko burya ntuza gicanga iri ku mupaka wa Masisi na Rucuru gicanga igice kimwe kiba kiri muri Masisi n'ibindi biri muri Rucuru nkuko wabonye hari abakwerekaga za mukoto kwa kira kiyaga byose hirya yaho ni muri Rucuru hari niho umupaka wa Rucuru na Masisi ubera katongo ntago iri muri Masisi Tongo iri muri Rucuru iri muri territoire ya Rucuru none se ni ku mupaka ni kuri state line ya sinzi niba kubanga bw'imari audio bari bakirinye sinzi numvaga ari ni sawa pardon si ni sawa selemake M23 ziko na shuka zinatoka ntamugenga zinashuka mingi sana venye habana hesabu kaba natokea Rwanda kaba natokea Uganda mtu hayue niba mingi leo ameshinda bako na shuka bunaingia iko sawa kuna programu ya kwenda kamata ya kufunga njia ya Masisi maga programu yenyewe iko gisi nilipima vifata baratapiga Masisi njia ya Masisi wafunge njia ya nani ya intervention kisha Goma wapige wasukumie wamoya mumbulake wengine waende Rwanda wapitishie Rwanda njo iko sanjo programe zenye ziko mae wamingi wa basuda wako naingia kule wengine kwenda Kibumba muparke bako naingia mlo maparke wamingi hewe wana hakuna iko saa hivi tamara wa inataa kuwa iko saa maraba haiko ya buwerewere takuwa ya ngufu sana basi urakoze cyane Steve urumva gaca mukago nki authenticity y'audio nayo bitugora kugira ngo tumenye iyariyo aravuga ati basoda bimbwi bikora ashuka kure nta mugenga nabwo ubwo turakubaza tuti irihe iri muri Masisi iri muri Rucuru ubwo nabwo wadusobanurira pardon nta mugenga iri muri Rucuru iri hafi n'u Rwanda neza na Uganda so kuva hariya kugera muri Bisate ntago birenze 35 km kuri Bisate kugera kuri paruwasi ya Bisate mu Rwanda waba uri ku gati ka mukondo ibwisha ukahava kuri parike kugera kuri Susa ntago birenze 27 km cyangwa kugera ku ntuza ku ntebe y'ingwe aho ni mu Ruhengeri yahoze ari komine ngo nibara karere ka Musanze hariya biroroshe kuko niyamazi abuze ibwisha bajya kuvoma hehe mu Rwanda so kwinjira hariya biroroshe rero ni ukuvuga ngo niba bamanutse bavuye za nta mugenga aribyo nakubwiye ngo bamanutse nta mugenga iri hagati y'Ubugande n'u Rwanda noneho ikaba yegeranye hehe
na Bunagana. So nuvuga ngo ni bamanutse baranyuze barakoresha baraza bahite binjira mu handa wa Bunagana bahite baza Burayi Burayi bazamuke bajye hehe bajye Tongo. Nibyo baturage bahoze babona nibyo bavugaga bari muri rucuro. So ntago bazi ngo nibo bagiye gutara ko barana abo kujya gutanga ramforo kuko bagenza bose bari muri mu ducuta twabasi twose bagotewe hara kwa rucuro bose bahunze birukanse bava muri za ene zaho za position zabo zose bajya kwiregrupa hehe hamwe kuko bari babamaze kubafungira inzira zose zo gukora repre. So ni ukuvuga ngo iyo misada yose iri kuza niyo kuza kubakura hariya cyangwa bo bwabo bakaba bakwigenga bagafungura inzira bagashaka uburyo bava hariya. Otherwise niba ramforo iri buze itabashe kuba yabakura hariya bazagwa hariya bicwe n'inzara nibyo byo muri make. Urakoze hari hano ubaza communique ya Bertrand Bisimwa ariko iyo ntayo mfite. Communique dufite ni umutwe wa 23 yasohoye mu tariki ya 5 aho nyine bagaruka kuba ngo ingabo za EAC surtout z'abarundi le contingent de EAC Burundi bari hariya bafite responsable muri mushaki rukuba kirorirwe kicanga mweso ngo muri communauté y'abatutsi ngo ntacyo zirangabo za yasizimo gukora ngo zirarebera bicwa n'ibindi byose doko urumva uranashinje ingabo z'abarundi le contingent burundi cyangwa forces z'abarundi muri yaseko zirimo kurebera aho abantu barimo kwicwa ariko se ikatubwizanya ukuri abakongomani bari mu ntambara uwo bahanganye nawe ni Hadui nimumbwire umusivile baba barimo kwagresa kandi ikindi kintu kiri muri intambara wa mugani turaza kubigaruka mu kanya nuko na communique ya leta communique ya FARDC ejo itangaza banditse ni copy paste n'ibyo banditse uyu munsi twebwe force royaliste za Congo ntabwo turi muri ibi bintu twe turimo turubahiriza icyo bita cessez le feu cyangwa ceasefire. So nabonye mo harimo akantu k'agakiro wa mugani nkuko twari tubivuze na komanda Francois ariko nawe gaca mukago izinambara ni zanyu ukomoka hari urabizi communique ya FARDC iravuga iti ntabwo turi muri ibibazo izinambara ntabwo tuzirimo twe turimo turubahiriza CCRF mu gihe wa Zalendo arimo guhendoringa RDF none ugasanga M23 ivuga iti ingabo za EAC ntabwo zirimo gutabara abaturage ese ko abaturage baba bakozweho bwana gaca mukago. Izi ntambara kuva zatangira ejo bundi guhera ku cyumweru nta muturage n'umwe w'inzira karengano urahohoterwa abo umututsi abo umuhutu umundandi umurega abafurero cyangwa bari bose babatuye hariya n'abanyanga nta n'umuturage n'umwe urahohoterwa. So intambara ziriho n'abazalendo reka izina turifate none guhera kera ayo mazina yagiye abaho batangiye mbe kera bitwa ngo ni abakobwa ku bwa Mobutu bari tugenda kubwe ngo cyashenge mwenda na murongo ya baba baragenda bahinduka abakombata baragenda bahinduka abanyatura uyu munsi bahindutse abazarendo n'abaturage barambiwe kwicwa bamanitse amaboko n'abaturage bari kwirengera bakarengera abashiki babo banyina bicwa babaviole bafatwa ku ngufu bahohoterwa n'ibindi bari kuvuga ati turarengera abaturage bacu ku giti cyacu guverinema ntacyo itubwiye kuko imyaka ibaye myinshi guhera 96 ntago guverinoma irabasha kuba yakaruma kiriya kibazo cyangwa igikemura. So abaturage bahisemo kwikemurira ikibazo ku giti cyabo kugeza ubu guverinoma muri CCRF kuko niyo ifitanye amasezerano nabo ibyo basezeranye nta muturage ubizi kuko ibyo basezeranye nta mutekano wigeze uhereza umuturage wa hariya mahoro abantu guhera 96 umuntu arara mu mutanda sinzi umutanda niba uzi icyaricyo kugeza ubu ngubu yikoreye akarago ntare umutanda ntabwo nkuzi ni mu ihema umutanda ni ihema zishitingi umutanda ni ukujya kubaka ihema hejuru hepfo mu mugezi mu mubande mu ishyamba ukajya ujya kwihisha ukirirwa hejuru umunsi mu rusisiro nijoro ukajya kwihisha mu ishyamba kugira ngo batakwica bataza bakakwicira mu nzu cyangwa bakakwicira mu nzu. So abaturage rero barambiwe bino bibazo niyo mpamvu bafashe bavuga ati reka twirengere intambara ziriho hariya ni abaturage bari kurwanya ibyihebe byabateye biturutse mu Rwanda. None se gaca mukago haho bihuriye na guverinoma amakoro ya guverinoma guverinoma izagenda ndamenya nabo naho abaturage w'icyo bakora ni ukwirengera poetre nta kindi niko reka mu kiganiro cya nijoro komanda Francois yavuze ati yavuze kandi uvuga ukuntu yavuze ati wazalendo i taking a business during the day ni wazalendo ni ikora business ku manywa noneho special force ya Congo iga taking a business nijoro. Hari umuntu wabyose anyoreza ifoto ntabwo nzi authenticity yayo nabwo Steve iyo foto wa projector but in special force irimo gutekinga business hano ntabwo ibintu bya social media
babwira ko ari ukuri jana ku ijana ariko iyo byakire ndabivuga cyo giye no kuzamenya ukuri kwabyo ati special force ya Congo nayo itaking a business ninjoro urumva rero urugamba rwahinduye isura bisa nkaho Kagame nawo giye kumanika amaboko kuko niba wazarendo muri iminsi ne itanu ishobora kwirukanga na aya mabandi ya Kagame nkuko Fachibeto yabivuze ati ce sont des bandits cyangwa bajura wa mugani wazarendo ikabahungabanya mu minsi itanu FARDC nitangira bizagenda bite gaca mukagwa aho ngaho nihungira nkubaze niba wazarendo ya taking a business gutya serious ikaba ikabirukangana mu minsi itanu FARDC itarafungura fire bizagenda bite nifungura umuriro Serge se kurwana no muntu wiyahura akeneye amahoro iwabo akeneye amahoro mu nzu wamuteye mu nzu ni ikibazo so ubu ngubu aba bazarendo nibyo birwa baririmba ngo bafatanya na guverinoma guverinoma iramutse ibahaye ibikoresho byo bavuga bafite ibikoresho rero ibintu babakoze uyu munsi barabasirikare bo kwa Kagame bafite paratuni y'abantu 12 ibifite nka mashini ganenye ikaba ifite za mota nk'ebyiri ifite za terapie nka zingahe bagukubita icya ikibatsi ari abantu 12 ukagira ngo ni abantu 500 so niba abana batagira ibikoresho bameze kuri abashobora kubatekinga kya kuri babonye ibikoresho intambara bayanyiza na FARDC saraza wankurikiye mu kiganiro cyane cyo principe peut-être wabonye nagukurikiye abana bikoreye imizinga nako twabisa abana ariko bari bafite za 12 ya bari bafite za 12 nabibonye ariko babonye ibikoresho babonaga yuko na za moto bafite nta bikoresho bafite urukumva bakoresha dukoresho basahuye kuri tele wabonye amasasu basahuye hariya turadukoresha turabafandinga bagakora akazi ariko baramutse bagize umuntu bafandinga hariya aduyi bamutekinga kese ntuza na FARDC nikazaje mu ntambara cica akajya mu matora nta kibazo ahuye nacyo nta n'umusirikare wuguye hariya abaturage bahariya bo bari determine gukemura ikibazo cyabo kuko barwana nabo bavukanye bareranywe nabo ntabwo bari kurwana undi munyamahanga uvuye usibye umusaada bahabwa n'u Rwanda gaca mukango nyemera gato iriya foto Steve akiza hariya twari tuvuze tuti hari abantu barebare cyangwa bagufi komanda France yabisobanuye ati buriya bwoko ni bugufi cyane nkuko mureba uyu ni umwe batwohereje ko badukurikiye abantu baba badukurikira bati ibyo France yavugaga ati ni kuriya ntashobora kurenga hariya uriya musigare muramureba urabona ko ni ndabona afite rega n'icyombo mu ntoki ashaka ko ari n'ofisiye nta wamenya anyway nagacemo kugira ngo nsobanurire ya foto abayitwaje bavuga ati ibyo France yavugaga mu ijoro ryashize harimo ukuri gaca mukagwa wakomeza no bira n'ukuri abangirima bagenda nkura n'umungirima abangirima bagendana n'amasifure nibaguye hasa akabakene yavuze sifure umuntu akaza kumwegura abahunde abatembo abanyanga n'ubwoko buri midget kurusha n'abatwa muzi ba mbere urukumva so usanga umuntu ukamubona ukagira ngo ni umwana w'imyaka 12 wamaze ugasanga afite imyaka 60 n'ingaha ku byayo yujukuruje twabanye nabo twabanye na bamushesha twaturanye n'abana bamushesha n'abuzukuru babo bakajumba bose twarakuranye ntago twanganaga nabo uramubona ukagira ngo ni uruhinja ari umusaza so ibyo kuvuga ngo hariya ngo barazana amabana aba n'abahunde n'abatemera ni kuri abaresha n'abasaza nabo mubaje uyu nguyu w'agatupira gatukura uzasanga kuruta n'ibyo kuvuga ngo abantu ngo bari mu ntambara ntawe abarekirise bari kwirengera ntago bari mu gisirikare cya leta n'abaturage bari kwirwanaho barwanya ibyihebe byaturutse mu Rwanda nta kindi none gaca mukago ndagira ngo dukomeze nyuma y'ibisobanuro bya utanze hariya reka tugaruke turebe hariya abavanywe mu byabo hari audio dufite ya Kanyejumba kubanga bw'ibyuma Steven wadukiriye audio tugafata break gato mbere ko dukomeza dusesengura aya makuru yandi tugiye kwinjiramo ane haye ibyabo barirukanka cyane ntabwo barabona ubufasha bwari bwo bwose abamaze guta ibyabo barenga 50,000 bimaze guta ibyabo birukira ahantu batekereza ko umutekano ushobora kuba uboneka bavuye hehe abo baharugwa mu 50,000 birukanka bavuye mu turere turi kuberamo imirwano hari Kirorirwe hari Burungu hari Tebero hari Nturo hari na Braza aho hose akaba ariho bagiye bataye ibyabo bava none ubu bari hehe kugeza ubu ngubu ahantu bari kwerekera berekeye mu mujyi wa Gicanga aho ingabo za EAC zageze bakira biturukanye n'ibibazo by'imvura
bikabere bakaberekana baba bikinze abandi nabo ntabwo bagira ubutabazi bwa ribwo bwose abandi bakaja bagenda kubaturanye akaba ariho bikinga none amayira makuru makuru nkubu arahita uretse abo ba Jack Changa ntaberekeza muzindi zira aherekeza muri Masisi hagati mu Gisagara canke za Sake na Nyanzale handi uyu munsi ubwo abazalendo bafashe hari ya kunturo niho imihanda yabashije gufunguka kuko umutwe ushamiranye izishamiranye na abazalendo na M23 imihanda zafunguwe ariko ntabwo ziratangira gukoregwamo ibinyabiziga n'abanyamaguru uko imirwano ziri kugenda zirushaho gusatira abaturage niko birukankiraga mu mujyi wa Kicanga abandi nabo bari mu rundi ruhande nabo bakerekera bari kumanuka muri za Nyamitaba hasi ubwo ngubwo mu mubare uko ugenda turi kuwufata nuko ngana twawushira hamwe tugasanga bamaze kurenga 50,000 bamaze guta ibyabo hari kiriko kirabafasha nko kuronka ibifungurwa canke ivyo kwifuka imbeho bamerewe gute Yego hari abari mu mashuri hari ya Kicanga aho EASE yagiye ibakira kugira ngo ibe ibugamishije biturukanye n'ibibazo by'imvura ariko ibyo kujya nta na bike yabihari EASE yagerageje gukora ibishoboka kugira ngo ibibakiye ariko nta butabazi bwari bwo bwose bwari bwabageraho kugira ngo babone ibibatunga muri ibi bihe bibi by'intambara aho bataye ibyabo kandi batari banabiteguye ivyo biharuro by'50,000 bitangwa nande ninde abashikiraho bari twewe nka societe civile mu territoire ya Masisi dufite abayobozi bagiye baba kuri buri karere buri gasozi tugiye tuhagira abantu abo nibo turi kuja dutuma kugira ngo barebe abo bantu uburyo babayeho bakaja baduhereza ayo makuru mu buryo bwiza Ya urakoze cyane Comrade Steve kudukinira imajwi kugira ngo dufate akaruko kagufi ya aha ni amatangazo ya M23 RDF na FARDC nk'uko nabivugaga itangazo rya FARDC rirasobanura ko bari muri ceasefire bo bahiriza rwose ibyo basinyanye ndetse bakavuga ko bagikurikiza ibyemeranyijwe n'aba chef d'état major muri sous région yo kujyana logistique no gushyira cantonnement aho M23 yagombye kubira RDF bakubaha n'amasezerano ya Rwanda mu gihe ku rundi ruhande RDF M23 itabikozwa gaca mukago nagira ngo nkubaze wabonye yuko iza wazalendo zirimo ibice bitandukanye wagiye usoma ubutumwa bwagiye bwandikwa n'umuyobozi uyu mutwe witwa ngo ukira witwa ngo mwihangane gato witwa VDP ntabwo nasobanukiwe neza ariko ni uriya mutwe urimo Jiri Murumba aho General Domingo Kamanzi gerageza usobanura iyi mitwe ko nagiye nyibona ari myinshi ubu kumenya za wazalendo byose bizangora bizamfata igihe kirekire ngo umenye wazalendo runaka wazalendo Gido wazalendo Jiri Murumba wazalendo Kamanzi wazalendo izi za wazalendo abayobozi babo tukujya ngo nzabamenye bizangora cyane kubera ko ni benshi dusobanurire ubutumwa bwagiye bwandikwa n'uyu nguyu Kamanzi Domi Kamanzi ni muntu ki kuko yavuzwe cyane mu biganiro by'uyu munsi Domi Kamanzi ni we bita General Domi Kamanzi ni we uyoboye kiriya cyama cy'abajira aricyo jira avugira ni cy'abantu bakomoka za Bukombo kote ya Rucuro nk'uko ubona bose bahuriye muri koalisiyo ya Wazalendo buri collectivité ifite imitwe yabo nkuko wumva nka pareko ikomoka muri za Kibabi ukumva abandi bakomoka anga uvuga ngo muri turere twa pareko yarayivugiwe na Sendugu Museveni ninjoro niko ushaka kumwe Sendugu Museveni yavugiye pareko ninjoro ya Sendugu Museveni Hakizimana yabayeho n'umwarimu mu Rwanda yaje no gukora no kuba umuyobozi mukuru wa OSSE muri province nyuma yaho aza kuzajya muri CNDP agumiyo ngiye avama ajyana muri M23 ira yatsinzwe muri 2012-2013 nyuma yaho aza kwitandukanya nabo ajya muri pareko ariko na mbere yagiyeyo avuye muri pareko kuko yavuye muri OSSE
ajya muri Pareco ava muri Pareco ajya muri CNDP so nyuma yaho rero nawe yaje gusobanukirwa avamo rero ajya muri Pareco icyo gihe mbere Pareco yari yobowe na General Mugabo Hassan General Mugabo aza kuba integre muri gouvernement so ubu ngubu Pareco yasigaranye nde yasigaranye Museveni Sendugu Hakizimana akabavuka nawe hariya muri groupe ya Kibabi ubu niwe uyirimo ejo nawe numvisha avugira kuri BBC so no kuvuga ngo buri collectivité na buri collecte na groupement bafite imitwe yabo noneho ubu ngubu noneho yose yihurije hamwe namahirwe twabonye nabagido bakoreshwaga ni Kigali nabo bahisemo kurekura gukoreshwa ari Kigali baza gufatanya nabagenzi bako kugira ngo barwanye umwanzu bumva yuko igihugu ari cyabo bose bagomba kugiharanira hamwe turuvuga ngo buri karere gafite abantu babo gido yasobanukiye cyangwa namafaranga yabonye menshi yo kuruhande rwa Kongo kuruta gukomeza kwakira kabarebe nta ibyo byo ntago naza kubihagararaho kuva ngo hari amafaranga bahawe kuko ntago mbizi wenda yo mu Rwanda yubira wenda nabivugaho reka manje bisobanure kuko kabarebe niho bahembaga bari kuri desk ya kabarebe kugira ngo rero ureke ndanabyibuka yes urabyibuka ndanabyibuka n'igihe yazaga akajya ndanabyibuka n'igihe uri ambasaderi w'Ubutaliyani apfagiye dore ari ku Gisenyi aryamye muri hoteli ku Gisenyi nicyo nakugira ngo ubigire ngo usobanure nyine kuko gito kugira ngo ahinduke aze abo mu patriote arwane koze iri justifiye atari kuri peroro ya kabarebe nuko yabonye inyungu kurundi ruhanda kumva ko azishyira kuri balance aravuga ati kurwanira ekoro na biso cyangwa kurwanira haduyi ahitamo kuvuga ati afazanye ndarwanira igihugu cyanjye hari inyungu yakurikiye uko yabahisemo kose kuko imyaka yose yamaze ahembwa n'ikiringa rwanye ngo arwanye barabaza arwanye nyatura byaramunane imyaka yose ntabwo igeze aba successful yarwanyije nyatura arwanya FDL agira gute arwanya ubwoko bw'abahutu nabwo ngo baburangize babwirukane byaramunaniye so ndakeka yuko ndashobora kuba yarabonye umugati ariko no kuba yaranira mu byose bamutumye inshingano zose bamutumye ananirwa gukeza abami babiri ahitamo guhitamo kurwanira igihugu cye akishira hamwe n'abandi bazarendu bose bari bahagurutse barwanya umwanzi umwe aho kugira ngo bose birirwe basubiranamo ariko de atata nanone Steve ufite iyo video ya Gido nawe yarutumwe ata cyangwa oh no nejo twarabukirinye ntabwo ari uyu munsi kwakomeza narinzi ko dufite ya Gido nshyashya ariko ni yatambutse ejo wakomeza gaca mukamba yes so ahantu habigeze ni n'ikintu cyiza kuko bose kugira ngo bayoboke haje perezida w'umunyakuri waje avuga ukuri akavuga ibindi byo abantu bose batavuga imvugo ye yakururiye buri muntu wese n'ibikorwa byo yuko bose bakumva ko igihugu ari cyo bakagikunda bakagiharanira bakarwanya umutekano nk'uko basanzwe bawuharanira iramvugo rero yabafashe bose kuba bakwihuriza hamwe bakagubya dukemura ikibazo kitwugarije ku myaka yose ishize tureke ibyo dupfa turebe ibyo dupfana bapfana ubutaka bose niyo mpamvu bona bose bihurije hamwe ugasanga abanabi birucuro bari abadomina n'abajire murumba ugasanga abangaba nawo muri Pareco na bakomoka muri za masisiside ugasanga abantu bakomoka muri za masisinoro abantu bakomoka muri za rucuru abantu bakomoka muri za warikare bose bakihuriza hamwe turwanya umwanzi byose byaturutse kuki kumvugo y'umuprezida wa pointing za do you are we akamuvuga akamushira hazarane barangije bavuga ati none rero ko twese twishyire hamwe nubwo yarabahaye umugati sava ariko byafashe ko abantu bose bahuriza hamwe aho kugira ngo uyu arwanya aduyi nunda kuri inyuma bamwe barwanyaga nyatura itahinduka abazarendu mbere yarwanyaga aduyi gida bari mu mugongo bakarwana n'aduyi imbere gida nawe ariko barwanya inyuma ariko ubu ngubu yarayobotse tubyemere uko byakese kuko yaba yaraje yarayobotse nawe yaje mu nzira bose bari kurwanira iki icyo bapfana ubutaka bwa Kongo n'umutekano bose bahuriyeho rusange ni kinyiki bari guharanira uyu munsi none gatatago nabonaga aha ngaha ndimo kureba jire murumba ari muri CMC na bishimye rwose ko bose barimo gukorera hamwe kandi wazari ndimo kugaragaza imbaraga zayo iyo ugarusanga rero gato usanga ikintu cyantunguye muri iyi minsi kuri iyi tariki ngira ngo nabibitse muri archive ibinyamakuru by'u Rwanda bya demayi byose byagiye bigaragaza ko RDF 23 irimo gutsindwa hari inkuru zagiye zisohoka babyivugira bati breaking news M23 yongeye gutakaza igice cy'ingenzi yari sigaranye ubwo ni inkuru ya nagiye nsoma mbona amatitire yabyo
inkuru yanditswe n'uwitwa Adeline Uwineza muri rwandatribune.com ibinyamakuru bya propaganda y'Ikigali ahandi ngo abarwanya 23 bamaze kwikura mu gace ka Kibolizo nyuma yaho ingabo za leta zirimo Kibalizo nyuma y'ingabo za leta zirimo ngo kubasukaho ibisasu biremereye na article ya kabiri banze kurikirana niyo ngiyo hari izindi baje bandika zitandukanye nibaje nti deske dema uyu munsi nayo bisa nkaho byayicanzira avuga iti kubesha byaraturaniye reka tuvugishe ukuri wabitekereje ute kubera no mu Rwanda biyandikira ko M23 RDF irimo gutsindwa mu bice bitandukanye urabona dema yo mu Rwanda ubu ngubu n'abakozi bayo bari guparangana nta intambara turi kubona uyu munsi ntago ari bya bindi byacyo byo bazibazaga bakaza bakarongora bakarara bageze Kinshasa bakagera Rubutu bakagera Kisangani byarahindutse urukumva ukubita imbwa cyane ukayimara ubwoba so ubu ngubu rero bari kubona challenge reka ngohereze urugero M23 itangira muri 2011 wabonye ibice byose yasifata ubu ngubu imaze igihe kingana iki ntahantu irafata narabikubwembera wa ntago bizashoboka ibintu byarahindutse ngo mazarahindutse abantu bamaze gufungura amaso bararambiwe reba kari agacereba amasisi ukuntu isa nta nka nimwe uri kubonamo inka zose zarashize zose baragenda barazigurisha bazijyana Buganda bazijyana mu Rwanda baragenda bavuga ngo nta nyama ngo izagurishwa ngo itamaze ngo niba ari icyumweru muri firigo kubera iki kugira ngo bagurishe izo basahuye ubu ngubu amasisi irera ahantu hasigaye inka ni hehe ni mu bwiza gusa nta handi so nabo ubwabo ibyo kwandika babibuze ama mbese babo ivata ryabaheze mu kanwa niyo mpamvu bona bari kugera hari bakavatirika twandika ukuri ikiba kibe niba dufunga badufunge kuko ukuri kuri kwigaragaza ubu ngubu ntago ibyabo bikihisha ya mateatre yabo n'indirimbo birwo baririmba za genocide n'ibikintu byose byarabarangiranye ni indirimbo yavuye kuri stage nibyo birwo bakora n'ara makomunikasiyo bambwiye byose ni ibintu byose byavuye kuri stage ubwoko ntago buriho barwanya aduyi niba aduyi juru uyu ngubu bazakwita mu izina ryawe bagukubite urangire abantu dukeneye umutekano intambara ibe irangire twicare dutuze nk'uko abantu baturanye kera urukumbi abakoze ibyaha bajye imbere y'ubutabera abavuga ku rugamba barugweho nuko nguko niyo solisi iriho ubu ngubu urakoze none gaca mukago niyo solisi iriho kubera ko article 3 yavuze ngo imakoje yongeye gutakaza igice cy'ingenzi yari sigaranye ariko nanone ugiye muri konti n'inkuru noneho niho utangira kwibaza uti baremeza ko M23 RDF yatakaje ibice ariko bakavuga ngo ibyo bice ako gace kiganjemo imbaraga za gisirikare ngo harimo ngo FARDC FDL FOCA EPRC n'abandi ugasanga FDL bagomba kuyinjizamo kugira ngo bagaragaze ko batarwana gusa na FARDC na Wazalendo ahubwo na FDL nayo igomba kuzamo muri iyo mirwano biriya byo si propaganda y'u Rwanda wenda kuko kwandika ko barimo gutsindwa nibyo ariko no kwinjizamo FDL ahantu hose barimo gutsindwa ko ariyo nayo iri muri urwo rugamba kuririmba FDL ntago nzireba nabyita totoloji cyangwa niba ari ukuhora binyuramo buri munsi habayeho operasiyo umoja habaho amani leo byose bikorwa u Rwanda ruhari habayeho SNDP habayeho FDL byose basakingaga FDL n'abahutu n'abaturage bose bakabakica bose ntacyo basize ejo bundi kisekedaje bakoze indi operasiyo niho bishe ba mudacumura barangije bati nta duyu usigaye muri Congo uduteye ubwoba byavuzwe na kabari yari umujyanama wa perezida cyangwa umugabo w'ingabo niyo bivuze ku giti FDL birirwa binyuramo ni totoloji FDL barebye ntuza bara bafite mu Rwanda bakareba baninja kare bari kumwe nabo bubwo bavuze ko nta FDL uri hariye ni ibintu birirwa bevanta buri munsi babesha abazungu byandi byaje bakoresha kera kugezana n'ubu ngubu ni indirimbo imwe ni chanson imwe yararangiye yataga gaciro FDL nayo irimo bari abantu nayo ya profita kwambuka ni wabo wende gakora n'agatende gataha hayo bari kumwe nabo ni abaturage ba Kongo bari kurwanira ubusugire bw'igihugu cyabo n'umutekano wabo n'imiryango yabo Noneho nyemerera gato tugaruke mu nkuru dufite aha reka duhere kuri Mwangacucu azasomerwa urubanza ejo Mwangacucu ni ikigugu muri politike cyane cyane hari iwanyu muri Nord Kivu yabaye umudepite provincial yaba umudepite ku rwego rw'igihugu aba mu gihe cya 2012-2013 yari ku ruhande rwa leta akangurira mwese kuyoboka leta ntabwo ari ku ruhande rw'umwanzi
magingo yarafashwe aregwa kuba ari umugambanyi ndetse twanabonye ko abarurwa nk'umunyarwanda ejo nibwo mwangacucu azasomerwa mu gihe cy'urubanza rumaze igihe kirekire aregwa byinshi witeguye iki muri urubanza rw'ejo ruzasomerwa mwangacucu finali y'ejo ku itariki ya gatandatu kuwa gatanu waba ukeka iki mwangacucu azaba ari imbere mwangacucu azaba umwere mwangacucu bazamukatira burundu cyangwa bazamujyana cyo gupfa nubwo kidashyirwa mu bikorwa uramuzi muraziranye personnellement uramuzi muraziranye personnellement kubera ko nawe erega ntabwo uri umuntu woroshye kubera ko mu mateka hariya nawe ufite histoire tuzayigaruka wenda mu buryo bumwe ibyo uzabinyemerera mwangacucu wamumbwira w'iki kuri mugoroba mu gihe dutegereje kumva isomerwa rye ejo kuwa gatanu mwangacucu nawe umwere nta butabera uzaba muri Congo oh my god uhisire umucira ntago ndumukatiye nabazi ibyo yakoze ku mutima wiwe amanyanga yakoze arayazi azi ibi yakoze yakoze ibi byinshi bitabaho so uhise umushinja ngo nawe umwere nta butabera uzaba uri muri Congo unyibukije histoire ya Pasteur Bizimungu na Misago bajya bayimbwira Pasteur Bizimungu yaravuze ngo Misago nawe umwere ngo azashaka kandi ajya gutura aciye kabiri Misago ararekurwa Bizimungu nawe ahita afungwa ajya ahandi yarari nawe uti mwangacucu nawe umwere nta butabera uzaba uri muri Congo yafatanywe ibimenyetso byinshi reka nkubwire mwangacucu ziranshoreje ubundi bakuye imbundi we si ubwa mbere no muri 2007 hatabuwe imbunda nshyashya n'imirambo mishyashya yari iri hariya iwe hariya ahantu ho yaguze hariya muri bisunzu bacukura amabuye y'agaciro nta havuka si iwabo urikumva yaraje hariya arahakonkadinga avuye hano muri Amerika afatanya na RDF bako bantu ubutaka par force baguraga ubutaka ku mafaranga bifuza urimo minere wakwanga bakakwica n'ubu ngubu ejo bundi yagiye gufungwa hari imirambo irenga 15 yari iri muri morgue imaze imyaka 4 abantu biciwe bicwa n'abasirikare yagiye akura mu Rwanda barinda hariya bakaza bakambara teni ya gipolisi yo muri Congo mu makope y'uwakorana n'abandi bayobozi bashinzwe igipolisi muri za province habaye ubwicanyi burenze bw'indenga kamere ubu ngubu bafunzwe nibwo ubwicanyi bwahagaze bwagabanyutse hariya muri Rubaya na za bisunzu kandi abantu bose bakicwa kuri komande yiwe so nuvuga ngo ibyaha yakoze yabaye depite ari mu ishyaka rya CNDP abasenateri mu ishyaka rya CNDP urikumva ejo bundi muri igihe Mventura atsindwaga yari ari mu manegosiyasiyo i Kampala muri Munyonyo yagiye mu akorde na Nairobi na n'ubu ngubu bafunzwe akiri umwambure wabo si ibintu byo yagiye kwiyerurutsa akagenda akavuga ku maradiyo kuri za social media n'uburyo yavuga ngo nawe ngaza abaperezida byose birahari uburyo yagiye ashushanya amafaranga azakoreshwa mu karere ko muri este ngo yari amaze evidence zose zirahari none uwo muntu azaza kuba umwere gute n'ubugambanyi yagiye agambanira igihugu n'abaturage yishara muri North Kivu n'ubwo batavugwa nta n'indi shaka babara yigeze abishura abantu bishwe hariya bishwe na mwangacucu baruta n'abaguye ikishishi uwo muntu nawe umwere rero nta butabera buzaburiho nta investigation zikorwa nta kintu na kimwe kizaba kiriho abantu yishe ndabwo ngo barenza abishwe kishishe kuri komande mayiwe gata mukago reka nkurogoye gato kuko wenda wamutindaho hari byinshi uzi kugira ngo bitubwire njyewe muzi kuva mu mwaka 2012-13 yari ku ruhande rwa leta yarwanyaga M23 ya mbere ugiye kumbwira yuko yari double agent cyangwa yari umuntu uri infiltre ku ruhande rwa leta ya Kabila kugira ngo ashyigikire leta ya Kabila kandi ari aja wa Kigali M23 ya mbere kuko misiyo ye yari itomoye arwanya M23 avuga ko atemera koze yabo ni gute byaba byarahindutse noneho 2020 akemera koze yabo cyangwa 2021 kandi 2012-2013 yarayirwanyaga ku mugaragaro ari umukozi wa Kabila akora ubukangurambaga muri North Kivu asaba abaturage kwitandukanya nayo yari double agent none yagiye za Munyonyo agiye gukora iki muri 2012-2013 amasezerano akoro zasinywe muri Kenya ni nde wagiye guhagarara CNDP ntabwo ari we ni uko izo mpapuro ahubwo uranyibukije yinjiye muri leta ari umudepite wa CNDP ntabwo yinjiye muri leta yes yinjiye muri leta ariko CNDP yari imaze kubishyaka
ivuye mu mutwe w'abarebere imaze kwandikwa nka parti politique yarabiburanye urabyibuka ubwo utumye mbyibuka yarabiburanye w'umurega ngo yinjiye ari umu député sen de paravuga ati monsieur le président avuga nyine umutamanza ari woyi inteko ati yes ninje kwitikira SNDP ariko ninjira ndu mu député mwishaka ryemeye mu gihugu n'uvuga ngo FPR yavuye iyo yemera yinjira mu Rwanda ikemera amasezerano yari ushagashyirwa mu bikorwa nanjye rero kuwe nafe ntanze urugero umuntu wari wese ashaka kujya kwitikira FPR kugira ngo ajye mu nteko ishinga amategeko ariko ntabwo bivuze ko yari mu mutwe warwanyaga ubutegetsi icyo gihe kuko nawe yarabarwanyaga no yari ahinduye kuva muri SNDP ajya muri indi shaka niba ari rya uyu mugabo w'ugukimanya cy'umuzungu nibagize izina rye nibwo ahinduye ejo bundi ari senateri ariko ubutegetsi ko yanabaye na senateri ari muri SNDP ikimanya cy'umuzungu uravuga nde uravuga Moïse Katumbi no harundi ntuza mwene nyina Katere Katoto nibwo agiye mu ishaka ryiwe agemeje ubundi ari senateri ibyo byose ni ukwifofira nkeka na evidence bamufatanye zigaragaza icyari cyo washiraho noneho n'ibindi bibazo byose by'amabuye na za monopole yagiye yiha n'ahana amabuye yajyaga bikugaragaza icyari cyo n'andi makrime yagiye akora hari mu karere ni menshi ari amakirimu ugize amahirwe ukabona abantu bo muri za abo muvugana inyandiko zakozwe nkeko urabyibuka bakora inyandiko bagira ngo bazohereze Washington DC kumurega ahangaha so uyu mugabo ibintu yakoze ni byinshi tubigiyemo iki kigano ntago cyarangira tureka turi rwoza musomere ejo niko tuzakora commentaire ariko wowe dapure wowe uravuga uti aramutse abaye umwere justice abidatanzwe muri Congo kandi amashyaka yose ko yagiye ajya muri leta hari by the way hari abantu benshi cyane bicaye kinshi so uyu munsi bose baje kwitike ya AFDR muri 96 urabibuka ujye wabona kuma cyano muri Kigali pa ikinshasa none ya bitakwira wiri kuvuga ngo abatutsi avuga abatutsi bitakwira nawe uzi neza ko ari umuntu turuka hariya mu misozi miremire y'abanyamurenge muri ho plateau nawe yazanye na za AFDR barakoranye ariko biyo bigeze hari umuntu ahindura langage bitewe n'umugati washaka gusigasira donc urumva ko iturufu y'intambara yo muri est iyo ugeze ikinshi atugahindura ururimi yaguha umugati cyangwa ikagufungisha ibyo ndabyemera guhindura amaturufu guhindura langage politique birumvikana ariko crime contre l'humanité yakoreye abaturage bo muri masizi bitewe n'amabuye y'agaciro ya hariya niyo mvuga niyirenze n'abaturage bahariya batinya kuvuga n'abagerageje gushaka kuvuga baracecekeshejwe ibyo nibyo mvuga amankete niba atarakozwe rekode z'abantu z'imirambo bagiye byageze aho bajya kwiba imirambo muri morgue bakazihamba nijoro yaba ari y'umututsi bakawiba bakagucecekesha kohereza amafaranga ugaceceke y'abahutu ikaboreramo ibyo byose byakorwaga kuri era ya Kabila nicyo ushaka kumbwira byakozwe ku bwa Kabila no ku bwa Tshisekedi na n'isaha tuvugana hashoboka kuba hari indi mirambo ikirimo cyangwa kuba wenda igihe yagiye muri prizo iyo mirambo baragiye kuyishingura yose yagiye ishingurwa mu ibanga bakiba imirambo nijoro bakajya kuyihamba nta muntu uzahiyambye none ko we muri morgue yagomba hamaze ko yabaga yicaye kinshasa ari umunyapolitiki kinshasa none ye y'ibi byaberaga hariya muri fame ye cyangwa muri Nord Kivu rori y'ibi yihe mu gihe we yabaga yicaye kinshasa ariko niwe nyiri kariyeri niwe boss niwe uyobora wenyine nyine utuye hano California ejo bundi yari muri za Dubai nabonye bakimara kumufungana yaragarutse za hano California aragaruka hariho n'ibintu byinshi bimwanditsweho so crime contre l'humanité bakoze mu bintu byo kwikosora amabuye hariya no kwaka abantu butaka nge nibyo mvuga cyane niba murekura nta butabera buzababayeho n'ibya politique tubyirengagize turebe ubwicanyi yakoreye abaturage hariya kugira ngo abambure ubutaka bwabo niba wanze no kumugurisha amabuye irifo yuko upfa niba utajyanye kuri kontwari yiwe ugomba gupfa rumva akandi mwajyana kuri kontwari akabariza ibiciro ashaka akazanabishura n'igihe ashakiye so yari yarabaye kingi ku ngoma zombi ari ku ngoma ya Kabila no ku ngoma ya Tshisekedi jusqu'à ce agiye muri prison niwe wari ufite monopole nta muntu wajyana amabuye hirya no hino niyo mpamvu amabuye agiye kuba fraude abantu bakajya bafraude amabuye ati tugiye kuyagurisha ahantu hari igiciro cyiza tuyajyanye hirya no hino ni ukubera we kuko ari we wari warahawe monopoli niba utamugurishije barakwica
so abantu bose bagiye bicwa bazira ibyo bintu bakenera ubutabera n'imiryango yuko abantu ubutabera so nabari bere kuri crime contre l'humanité yakoze ku bintu byo by'amabuye nta butabera buzaba muri Kongo tubirindire ejo mu gitondo iyi nkuru turayitegereje ejo tuzayireba kandi abenshi mu badukurikiye barifuza kuzamenya icyo urukiko ruzamucira Jove wa Mungu ntabwo namenye ntabwo nibuka igihano yabarasabiwe urambaza uti niba nabamenya igihano ubushinja cyaha bwamusabiye je me rappelle pas ntabwo nibuka ariko turabitegura mu makuru y'ejo tuzatubafite kuri aditahuka ndumva nta kizabacika gaca mukago nyemera rero no turebere hamwe kuri propaganda yindi ariyo ngingo dusoreza kuri mugoroba y'ubukangurambaga bwa M23 RDF bwo gukangurira abantu bari mu mahanga kujya muri ura mutwe ubukangurambaga burakorwa ku mugabane w'Iburaya burakorwa ku mugabane wa Amerika burakorwa muri Afrika aho bakangurira abantu kuva mu bihugu barimo bakajya gutera ingabo mu bitugu uriya mutwe Steve hari foto ufite wanyinzamurira wenda duhere kuri hari umugabo avuye hano muri Amerika Steve iyo foto urayifite wayizamura makenga n'abandi hari foto ufite aho sinzi ufite neza imbere yawe mwihangane gato hari foto ufite ya makenga aho ngaho anyway ndabona kubanga bw'ibyuma Steve sinzi niba nyumva ikibazo cy'ubukangurambaga mwihangane ikibazo cy'ubukangurambaga kirakomeje amakuru turimo kwakira ngaha abantu barabitubwira bati ni ikibazo gikomeye cyane abantu bagomba kubyumvaho kandi bakagira icyo babivugaho baca mukago ubukangurambaga buteye bute hano muri Amerika buteye bute ku mugabane w'Iburaya no mu bindi bihugu bitandukanye kuko hari abantu barimo koreza abana hari n'abateganya kubohereza hari icyo wabimbwiraho ubukangurambaga burahari ntabwo bwatangiye none na fundraising zaratangiye guhera mbere nyemerera gato wenda gato okay ndabona kuri technique bikunze uriya ni makenga ari kumwe na simba abatamuzi ni umugabo w'impunzi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubundi yitwa Kabutura Regis aka Simba yahagurutse hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa gatandatu yerekeza Kigali mu Rwanda yakirwa n'inzego z'umutekano za Kigali ubuyobozi bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda abasirikare bakuru barimo chef d'état major Mubaraka Muganga hari n'amakuru avuga ko yahuye na Kabarebe n'uyu mugabo wa Madrid umunini cyane uramuzi urabona uranamuzi ubwo wenda uranabizi uraza kubivugaho yagiye ndabona na colonel Byamungu ku ruhande rwe okay urakoze cyane Simba haguruka muri Amerika hari mu kwezi kwa gatandatu nkuko amakuru dufite abitubwira yagiye gutanga umusada we muri M23 muri bwa bukangurambaga ngira ngo tubwire kuko hari byinshi uziza kutubwira amakuru dufite nuko yakiriwe ahabwa briefing Kabarebe cyangwa chef d'état major Mubaraka Muganga deja ngo banavugana gatarava ahangaha kuri telefone nkuko ubusesenguzi twakoze mu gucukumbura bwatubwiye arakomeza ajya kwa makenga akigera kwa makenga ifoto ngiriya murayibona yamazeyo iminsi mike cyane arongera agaruka i Rwanda ageze i Rwanda ahita afungirwa ahantu muri za safe house kese yo ikibazo cyane kikaba ari ikibazo gikomeye umuntu atamenya misiyo yari afite iyo ari yo kuko amakuru twakusanyije nuko Simba ni umuntu wagiye akora za operasiyo zo kwasasina abantu mu gihe cy'ingabo 600 za FPR Kigali mu Rwanda yaje muri brigade ya 600 Kigali mu Rwanda ubundi Simba akaba akomoka i Burundi yavukiye i Burundi yakuriye Congo je pense nkuko twabitohoje babitwandikiye ariko ajya kuva muri Amerika agenda yagiye muri cadre ya mobilisation nkuko tuza kwireba ku bandi bafite abana muri Amerika b'abasirikare cyangwa bababwira kujya muri Congo magingo tuganira Simba afungiye muri safe house ariko gufungiwa muri safe house ni ibintu bikemangwa cyane kuko nubwo afungiye muri safe house afite privilege nyinshi cyane
tujya twumva abantu baburirwe irengero bagafungirwa muri safe house nta wongera kubacira igihe ariko bivugwa yuko Simba afungiye afite umuboyi bohereza provisionnement ibiribwa mutekera ku buryo tutakwizera neza koko afunze andi makuru nakurikiranye kuri mugabo nuko Simba muri 1996 yarafungiye iwawa urumva no musikari wa FPL Inkotanyi wari muri 1600 bivugwa yuko za operasyon yo kwica bagatabazi bakatumba nabandi ari wazikoraga ari kumwe na Nyakarundi Simba rero aza gufungwa muri 1995 yarafunze afungirwa iwawa intambara ya Kongo itangira 1996 kabarebe ba Kagame nabandi bose baramuzi numunsi banyana Kagame Simba zanyana Kagame personnellement ntaga ruvuga ngo namakabya nkuru bamu deployinze Kongo muri Kongo yaragiye mu ntambara ya mbere arakaba cyane yagarutse mu Rwanda ari umukire yubatse amazu nyarutarama uyu mugabo mureba yubatse amazu nyarutarama yarafite amamodoka ari igitangaza muri Kigali azwi cyane ku rwego rwo kubera ko yakoreye nyine agatsiko ubwo Simba aza kongera gufungwa nanone nyuma mu gihe cyo kudeployinga abapolisi muri Haiti Simba yabaye mu polisi yoherezwa mu ngabo za z'u Rwanda cyangwa polisi y'u Rwanda muri Haiti araza hano muri Haiti hepfo hano rwose gato muri Amerika aza guhungira muri Amerika za hano ageze muri Amerika ashaka wenda gutura muri Amerika nago byamukundiye yarongeye asoka muri Amerika ajya kuba kwa kumuhungira mu Bubiligi ageze mu Bubiligi nabwo baramufunga nyuma y'igihe gito cyane leta y'u Bubiligi imwohereza i Rwanda ageze i Rwanda nabwo baramufunga bamurega ko yatorotse igipolisi cy'u Rwanda muri Haiti nyuma y'igihe gito cyane nanone Simba yarongeye agaruka muri Amerika ari impunzi so dosiye ye ni dosiye ikomeye cyane ntabwo abantu bazi pasiporo agenderaho ubwenegihugu bwe buri questionable ntawuzi niba agenda ari umunyarwanda niba ari umukongomani niba ari umurundi ntawabimenya ariko ni umuntu twavuga ko kuva mu myaka 90 ni umusirikare w'Inkotanyi kandi ibyo nibyo twakuye mu makuru twagiye dukurikirana hirya no hino igikorwa cy'ubukangurambaga navugaga rero we yaracyitabiriye aragenda amakuru nabonye nuko bavuga ngo nyuma yaho Mubaraka Muganga abere chef d'état major baravuganaga n'ubundi bakomeza kuganira bituma agenda abandi rero tuzi barimo kubikora cyangwa barimo gukangura kugenda n'abafite abana mu gisirikare cya Amerika abafite abana mu gisirikare cya Canada abafite abana bari Buraya n'ahandi hose gaca mukago icyo gice nakikurarira noneho kugira ngo ukitubwire uko urimo gukorwa ubukangurambaga bukorwa ku bana bafite experience mu bisirikare impamvu bahamagara ngo baze babasangiriya byaba bihatse iki bavuye muri Amerika Canada cyangwa mu bihugu ijambo riryanye muryango igihugu kidakubise imbwa cyorora imisega urabona yuko RPF yagiye ku ibere rya Amerika irayonsa ifata abantu baje bose bakoze amakrime de guerre harahirya muri Congo hose bose bahabwa za sahira mu baraza ahangaha bahindura amazina abari abasirikare bose barahangaha bateraga amagerenade Kigali bakabyitira Kayumba bari hano bose bari degembya gusubira mu kazi si ikibazo ko afite za passport bagenderaho zitabakumira so bivuga ngo ibi bintu byose kuba bikorwa biterwa inkunga n'ibi bihugu byabahaye izo azire zikabahereza na passport kugenderaho reka nguhereze urugero fundraising zikorerwa ahangaha izabaye za mbere muri CNDP M23 zose na miliyoni yanyura kuri murumuna wa mwanga cucu kuki batigeze bamukwesheninga amafaranga ava hehe ajya ayohereza hehe abantu bako abantu na nubu fundraising ziracyakorwa abazikora barazwi turabazi abaherutse yo sibyo simba uvuze nabo nabo barazwi kuki ahubwo hakorwa liste gute ngo abantu bazabaze seiya aba bantu bajya aba bantu kuki murera abantu abateroriste mukabarera Afrika mukaduteje umutekano mukiye mukabareza na passport yo kugendera icyo byo ni ibintu tujye kubaza bino bihugu namwe mufite ubushobozi ikindi cyakabiri reka ndeka banga tubaca umugani ubwo niba ngombwa nabo bazavugwa cyangwa amalista akorwa reka duhere ku bantu baba ofisi bari hariya muri M23 fata Colonel Castro afite ubwenge bw'Ubwongereza umuryango wose uri mu Bwongereza ukumva afite passport y'Abongereza ariko yirirwa yica kishishe agataha mu Bwongereza urumva atari ikibazo
Allo, muri kunyumva? Muranyumva? Serge muranyumva? Ndakumva nari kuri mute ndakumva kumurede ndakumva. Reka nje subiye nyuma. Colonel Castro afite passport y'Abongereza. Hari hariya ntihirwa akora amaharangari. Ntataha mu Bwongereza. Dukeneye kubaza abayobozi b'ibihugu impamvu bitraininga abateroristi bo kuza guteroriza Afurika. Fata Colonel Nzenze. Yishe harakishije. Afite ubwenegihugu bwa Finland. Reka ngarukire kuri abo bake kuri abo babiri. Ntibakore amaharangari hari bagataha muri za agataha Finland. Umuryango we nturi aho ngaho agataha akoga amaraso avuye muri Finland. Baba avuye muri Congo agataha muri Finland. Ikintu kiriho mu bifite ubushobozi ni uku kwesheninga ibi bihugu n'amalisita ariho n'amalisita agakorwa abantu bajya hari abantu bajya abantu bakora za fundraising bakabazwa bakajya imbere y'ubutabera cyangwa ibihugu bikatubwira ngo okay natwe turi abaterorist dusupporting abaterorist nge ndumva muri macyari ibyo navuga liste zo abantu bo barazwa babikora bajyayo ariko nge nguhereje aba ofisi babiri bafite ubwenge cyo Castro afite ubwa UK nzenza afite ubwa Finland. Ntago numva uburyo ibi bihugu bikomeye nk'ibi ngibi abantu ariko bakora amaharangari bagatambukana muri social media bakongera bagaruka mu bihugu byabo izuba riva bamaze gutsembatsemba abantu muri zakishije no hirya no hino n'ahandi n'ahandi so finarema n'abandi barahangaha bari degembye se irabareba FBI irabareba ahubwo ikintu kiriho ni ukubabaza uburyo aba bantu bakora aya maharangari aribo babahaye amapasiporo batu none badusobanure tubasobanuze uburyo basupportinga terorisme mu karere nge nduva ryo nyibyo muri makeya ariko amalisita arahari n'abantu barazo ari n'amazina ya kera n'amashasha nayo yamenyekana yensira benshi bagiye bahindura amazina bakimara gufata ubwene gihugu ariko ntago bazahindura image zabo n'uburyo bazwi turaziranye ntago rwango ndajya kuvuga ngo n'umuntu ngo avukiye buta nta muntu w'ibutarenze urukumva ariko nabahari iwacu tuziranye so muri make ya rero fundraising bazikora zirazwi amafaranga nyura ku makonte yabo uburyo bikorwa byose birazwi twiye ikintu kiriho no kuvuga ngo kuki abantu bakora ibintu kandi bakoresha amapasiporo yanyu nimwe mu batuma ngikuri ngiye nicyo gitekerezo ntekereza sinzi niba wancarenge ngukangira cyangwa ukangira n'indi nama kuri ibyo ngibyo mu kibazo warumbajije ntabwo ari ukugucarenginga ahubwo ikibazo nyine nagusabye ko wenda twabiganiraho kuko muri komunote zanyu z'abakongomani izo mesaje zijya ziyoba zikabageraho hari amatsinda y'abana b'abajene bakora igisigaye muri amerika cyangwa bajya mu rwanda gukora formation murabyibuka ko kagame yashyizeho ikintu cy'itorero cyo kwigisha aba diaspora imbunda abo bana bajya kwiga imbunda ubu bazize barababwira bati muze mu joining hari n'abandi tuzi neza barimo gukora ubwo bukangurambaga muri ibi bihugu amamesaje ajyayo bakabageraho muza bagiyeyo deja gukora imyitozo muri M23 muri Amerika bavuye muri Canada n'ubu birimo birakorwa bavuga bati abafite experience turabakeneye rudatsimburwa yarutse gupostinga video y'abana b'abajene barimo kuririmba bafite imbunda z'ibikinisho je pense bari hano muri Leta Zunze za Amerika avuga ngo impunzi zose ku isi ngo zihamagariwe cyangwa zirimo zirakora ubukangurambaga bwo kwitabira itabaro muri M23 ariko biriya biri uburemere bwabyo abantu bashobora kuba batabyumva kumva yuko umwana uri muri ibi bihugu ufite ubwenegihugu bwaha ajya mu mutwe wa terorisme akongera akagaruka agasubira muri komunote abantu babize bakabiceceka nkeka ko nayo ni challenge dufite tugomba gufacinga niba umuntu ajya mu mutwe wa terorisme akagenda akawujyamo igihugu cyaramushyize ku rutonde rwa terorisme akagaruka muri komunote muzi ko neza ko avuye muri iyo terorisme mukabiceceka mubizi mwa murimo gupromoting ibyo bikorwa murimo kubibona kubera iki mutabidenonsa gaca mukabo uzabibwira nde muri iki gihugu mugomba kubitubwira abantu barazwa ariko ntago tuza kubibwira so ibintu by'ubuterorisme buri hariya mu karere nibyo nkubwira bikorwa n'abantu bavuye ahangaha bahawe umwambaro w'abanyamerika kudakumirwa nibyo bintu dukeneye kuvuga ngo twanyura hehe ibintu bivugirwa hehe tubibaze bande dukeneye kuvuga ngo turabibahaye namwe mutubarize ariko tumenye ko amakuru yageze yajya apana just itsinda ry'abana barimo kuririmba bavuga ngo bitabira itabaro ntago bazi bari hano muri New York ntago bazi uw'imbere ni wonse
No, zilea data rero zikuye kuza. Warufashe icyombo arazwi kandi nawe ageze imbere y'ubutabera yavugana abagenzi be. Ababyeyi bohereza abana ntabwo bazi. Bari muri za Tennessee, abari za California nabanye nabarazwi nabase barazwi kandi nabo bazi ibyo bakora. Urukumva ahubwo ikintu kiriho nuko bumva ko bafite privilege ya America bakavaringa. Nicyo kintu dukeneye kubaza America. Tukabereka ibintu bikorwa na America wibeshye. No, America ntabwo iba covering. Ejo wundi America yasohoye amahoro amahoro ama harya kimwe cy'abanyamurenge kitungukira. Iki cyaho cyagara ndura mukobwa ura mukobwa uri rwandika kuri Twitter. So imara gusora raporo yakoze iki? Hari ibazo yabajijwe. Atanyibutsa iri association twungukira. Yitwa mahoro kama mituwari. Ndumva bakita mahoro PC. Kama mahoro PC ya mituwari. Nukwela kwa dufiti shaka rja oposisi. Yitwa mahoro People Congress na anze kubivu. Nalivuza ineka nitonde na iba shiramu. FBI ya soo ya raporo. Ila basitako ifituru tonde kwa wanduwele za mafranga. Muriri ya mitkwe. Baki ngungwa nabandi wa metre nabandi batu geko. Mahoro Peace Congress, Mahoro Peace Association yohereza amafaranga muri M23. Ibyo ni ibintu bigomba kuba documented, ntabwo ari ibanga. Gusa icyo nge mfite aha ngaha mbona nkuko twabibonye hariya, iyo umuntu ahagurutse nk'uyu Simba akagenda ejo agaruka kwinjira muri Amerika mubizi mutarabwiye inzego z'umutekano bigenda bite? Aba bana bava muri Tennessee, ababyeyi babo bohereza muzi neza ngo bagiye muri vacances ariko bakajya muri M23 mubizi ko bajya muri vacances mu Rwanda. Afata viza yo kujya Kigali ngo agiye muri vacances ariko akajya muri M23. Mwe mukabimenya mufite amafoto mufite na information mukabikipinga secret. Do bigomba kumenyekana. Nubwo bitakurikiranwe uyu munsi ariko bikajya kuri record. Impamvu twitwararika. Niyo ubona umuntu akoze transaction ya 1 million ntibagire ikintu cyo bamubaza. 2 million, 3 million ijya muri za M23 na hehe hose. Akagumya kidegembya nta muntu mubaza ahantu aya mafaranga agiye. Wowe wa transfer ibihumbi ijana bakakubaza impamvu wirinda kuvuga kubona yuko bari supported. Oya, I disagree gacha mukaga. Ntabwo ari byo. None se tuvuge nk'amafaranga mahoro nka transaction mahoro yakoze. Urukumva? Ko bategeze bayahagarika. No, ariko mahoro muri raporo y'impuguke za Roni ndetse na raporo FBI bavuze ko bafite amakuru kuri mahoro ariko kuba batari abatacinga ngo babiye babaze ntibivuze ko batabizi biri muri record buriya babariho nuko wenda izo record zituma rero n'umuntu ufite amakuru avuga ati uwo ndi buje kuyaha ashobora ko ari gukorana nabo bakavaringa nicyo kibazo tugira ya ariko wenda icyo kigano kiba kimaze hanga no kugira ngo bamenye ko ibuye ryagaragaye ntago bikisha isuka daboro nk'iyi kese ya Simba ni impunzi hano muri Amerika. Abantu bose bagomba kumenya ko Simba ari muri M23 amagingo ya. Abaturanye n'umugore we muri Maine bagomba kubimenya. Nubwo umugore we ntashaka kumwexpoza ni Inosama, uwo bashakanye ntabwo ari we watuma bimugendaho. Abari tuye Dallas aho Simba yabaga bagomba kumumenya. Abazi ko yagiye muri vacances mu Rwanda bakamenya ibyo yagiyemo. Urabyumva icyo mvuga ngaha? Ntago yaje muri Maine wenyine avuye muri Haiti, hari nabandi muri Maine bakiriyo kandi bari mu kazi. So mbese ikintu gikumira abantu kuvuga ati turavuga ibi n'ibi turabihereza nde mu gihe abantu bakora ibintu wizeye umutekano wa Amerika, kuko ibintu birakorwa bigatambuka polele nta kibazo gifite, abantu bagakora uruza n'uruze bakagenda bakagaruka, bamwe bajya no mu operasiyo bakarangiza bakongera bakaza vacances bakaruka ngaha bagahabwa imigisha bagakora na za tax return bagatoka bakongera bagasubira mu kazi. So ibyo kibazo kiriho ijana ku ijana, abantu barazwi ijana ku ijana, n'ingendo zabo ziri record zirazwi. Ntago wava ngo wajya muri FAA ngo uzabura ngo amavoyage yabo ntago azabura, aho bageze ntibizabura. Ariko ikibazo kiriho ni iki, nuva ngo niba nta reaction ibi bihugu byabahaye ibyangombwa bikora kandi ibintu bakora bizwi officiellement bagakora amaraporo gusa ntihagire action imwe ikora, ibyo bintu bikumira n'undi muntu uzamakuru ati nzayiherana gukora abo nzayahereza bashobora kuba ari bo batuma cyangwa babiri inyuma. Nicyo kibazo kibaho mu bantu. None se gaca mukago kugira ngo dusoze, mwe muri abakongomani ibibera muri community zanyu murabizi, no kuba wemeye ko tubiganiraho ndagushimira kuko enough is enough.
uyu munsi mufite ikibazo umukuru w'igihugu aragihagurukiye aravuga ati ngomba gushyira akadomo kuri avantire ya Kagame yo gukomeza izi ntambara mu karere yitwaza ubwoko yitwaza ibi n'ibi n'ibi umuhutu wo muri Congo ari welcome mu butegetsi bw'Ikinshasa umututsi ari welcome turabafite abanyamuryango bari mu butegetsi abanyamasi n'abacuru barahari murahari mwese mwibona muri aba butegetsi ariko iyo wumva ko muri community mutuyemo ababyeyi bamobiliza abana ngo bajye muri Mayim 23 ari abanyamerika ari impunzi wenda bafite green card bakagaruka mukamubizi ntimutanga makuru icyo nicyo kibazo gikomeye ababizi ko birimo kuba njavuga nti guhimba n'icyo kibazo ubeshye wabibazwa ariko utanza makuru uvuga uti ni fact ndabizi dore uko kuri platform tuganira uko twabimenye ngibi ukaba inzego z'umutekano ntabwo bivuze ko bazahita bikurikirana mu cyumweru kimwe cyangwa ukwezi kumwe bishobora no gufata amezi atandatu cyangwa umwaka kuba babizi bababizi ariko kuba batahita bagira icyo bakora ntabwo ari ukuvuga ko inzego ziba zisinziriye ntabwo abantu bashobora gucika intege gusa ngo ntabwo hari igikorwa bakoze bagenda buhoro bagakora investigation bagachecking ibintu byinshi birangira banyiri kubikora bahuye n'akaga fata bari abantu baje hano muri Amerika bakajya muri la business ya sober living home muri Arizona uyu munsi birirwa badagadwa hirya no hino bavuga bati twagiye muri business tutabizi twaye amafaranga menshi twayagiyemo twahaye leta y'u Rwanda bakoresha fundraising tubaha amafaranga matrida batashe militaire baraje tubaha amafaranga ariko wana kwibaza uti leta y'u Rwanda igiye gukoresha fundraising mu mafaranga nkariya twakwita money laundering ikakira amafaranga ambassador agafata amafaranga yo muri money laundering kuko sober living home abantu baribaga bakiba leta y'Amerika none ukambwira ngo urafata ayo mafaranga uri ambassador uratashe militaire ngo baratera inkunga ngo mituelle de santé mu Rwanda baratera inkunga ngo ikigega gaciro ukakira amafaranga uziko ari money laundering kuko ababikora barimo bariba leta y'Amerika ubwo ukeka ko ibyo bintu leta y'Amerika izabyihanganira abantu bagomba gutanga amakuru uko byakorwa ngo byose muzasaba ubutegetsi none bazashyiraho hotline iri secured urebe ko abantu batazatanga amaraporo muzasabe hotline iri secured yo kurinda ntuza amakuru ya buri muntu wese watanze amakuru urebe yuko ayo makuru batazayatanga n'uyibona uzayishyira ahagaragara amakuru azaza no ariko njyewe uzabimpe njyewe je suis là njyenza uzabimpe urumva I'm not scared urumva niyo mpamvu ngira ngo byumvikane kuko kuba nabyumvise niba uri shuwa yuko uzabigeza ubukuru kuba nabyumvise ko biri muri community zanyu hirya no hino hano muri Amerika abo numvise bari muri za Kentucky muri za California muri Michigan muri New York uko mubimbwira uko ari byo abo bantu leta igomba kubamenya kuko ntabwo wambwira ngo nk'umuntu nka Simba agaruka muri Amerika afite record y'ubwicanyi akajya muri M23 kamakenga Kagame akamufunga ngo yamufunze kandi azamuha indi misiyo muzamubona ejo muri Amerika yagarutse nanone community mukavuga muti nguyu turagarutse so burabari kumuha briefing cyangwa no kujya wenda gatajya gutanga amakuru wenda bateka te wenda hari andi makuru ya linking hanze so ntagafunzwe ubwo ari muntu uza ari muri brief ari muri training tu ari muri no kumuha za briefing ama wise hari ibitekerezo hano nabonye kuri inkuru niho nsoreza uziko byavuzwe ko makenga yaramerewe nabi ngo bashaka kumwivugana byarasakuje bati makenga ashaka gupfa ni time ariko abantu bavuga bati ko Simba ari umuntu wakoze za operasiyo zo kwica abantu muri Kigali ko bavuga ngo yishe gatabazi ko bavuga ngo yishe bakatumba ko bavuga ngo yishe ba Emerita byose bacha kuri Simba kuko yari muri CND ari kumwe na bare 600 bakavuga bati eske baba baramwonaje kujya kwica makenga ese kubera iki amaze kwa makenga igihe gito akongera gasubira Kigali yagera bakamufunga nuko bamubwiye bati twakoresha kwa makenga kugira ngo mwice waki ukaba utamwishukagaruka reka tugufunge so ni za hypothèse abantu bajyamo ariko kuri hariya ntago nkunze kubera hawe briefing yarahawe briefing na yarahawe briefing na kabare bagabwa briefing na Mubaraka muganga mbere ko ajya kwa makenga bivuga ngo yasabaga ngo umugisha ngo bamu yasabaga umugisha go ahead ariko wanarebuka vuga uti okay birashoboka ariko narushaka kuvuga uti yari misiyo yo kujya kwerimina uriya mugabo atashyira mu bikorwa yagaruka bakamufunga anyway ni ibintu abantu bandika ngaha sinzi bari ukuri ni za hypothèse nabyo byashoboka ariko makenga re expose cyane kuko
nubwo hariya bamukoresha ariko ntago bamwumva cyane kuko nawe afite imitekerereze yiwe itandukanye ariko ni igikoresho nta hafiteho kujya yahisemo shuwa ubuzima ni ishamba reste n'urupfu so nawe ari kuri high risk so ni kuvuga ngo wenda abantu baravuga yuko baba baratumye simba kugira ngo wajye gukora mission wenda gaferinga iyi ferinze nabwo bari ikibazo no gusucceedinga nabyo bari ikibazo kereka wenda yo ubirangije santras so niba wewe wenda aragiye ari byamujyanye wenda bigaferinga ariko mu byo narinzi ntago ngo narigeze mwumvamo hari harimo abandi ariko byaragerageshwe nawe ariho atariho usibye usibye inaferinze ntabwo yasubira ikigali ngo nubwo avuga ngo afungiye muri safe house ariko privilege afite irenze iy'abanyururu wafungwana n'umuboyi imodoka ikagemura ibiribwa une fois par semaine imbuto amafrute bakaguha ibiribwa byose bishoboka ubwo se waba uri umunyururu cyangwa uri umunyururu special none iyo nkubwiye ngo ari muri briefing wenda z'izindi gahunda wenda zitaracamo baracyamukeneye nyine uri kumva none se ntago urugero kanca umugani ntago ubuka undi muntu yigeze kujya muri Congo avuye muri Indiana yavayo agataha bakamufunga je me la perds pas ntago mutubwiye nzamukubwiye oh yeah yeah yes I know ariko ari he ari afungiye he magingo cyangwa ari hano no baramurekuye byabaye ngombwa yuko bamukuraho passport hari hano baramurekarama reka tumuvuge ntabanga kuko yari umuntu ukomeye cyane hano hano muri Amerika yaratujujubije ni umugabo witwa Sefuku yaratujujubije muri Amerika ariko di hari irindi yitwa ngo iki Sefuku nde koma irindi zina yitwa nde Sefuku anyway Sefuku muri Indiana yaratujujubije Gerard yitwa Gerard Sefuku je me l'appelle aha yaratujujubije Kagame yamufungiye iki ntera story niba hari ikintu bibuka yamuhoye iki ntabyo nibuka mu byaba kimwe nk'ibyo abo ngabo nk'uyu musore tu so ibyo byose izo scenario zose zigenda zihura so urakora kwa muzehe wenda ni buferinze akantu gatoya ni lazima bagushira chini ya urinze kugira ngo ushire ubwenge ku gihe ariko rero wenda no attends uyu mugabo ndamwibuka 2011 ishika gutwigaragambya yaratuzunze pe naje kumva yuko ngo bamushyingiye umwana muto cyane agenda agiye kurongora ibindi byakurikiye ntubimbaze nza kumva ko yafunzwe ariko ifungwa rye ntago nzi cyariteye naho bituruka kugira ngo afungwe nubwo ubivuze gutyo ariko we ntabwo ari icyo kibazo we ni intore isanzwe ari hano muri Amerika n'uyu munsi aracyari intore wenda ariko bimeze ariko abafungwa bagiye muri M23 ni umutwe w'iterabwoba ntabwo dushaka kubifata nk'ari ibintu byoroshye bwana gaca mukabo ya scenario yiwe ntago ihuye na M23 biratandukanye ariko tuzabivugaho tubiganireho ariko bangaba barimo muri M23 abo ni ibindi bintu bitandukanye bo bari muri mouvement terrorisme izwi mu rwego mpuzamahanga urukumva so uyu nguyu rero ngiye muri mission nibi ba successful cyangwa kafeinga kumurekura biragoye kuko arazwe so baba mukeneye hari amukara bati guma ahangaha ejo utagenda wagufunga ukajya kuvuga byinshi aho kugira ngo aze hanze ajye kuvuga byinshi bamurekera hariya bakamutunga ari aho ngaho bamurambirwa akazaba nkamutebutse gaca mukabwo rero ndabona kuri gahunda ibyo nateguye dusa nkaho tubirangije ingingo dusorejeho ni iyingiyi abantu bava muri Amerika muri Canada mu Burayi barimo gukangurira kujya muri M23 ni ingingo ikomeye cyane bitewe n'ubutumwa twagiye twakira uwo twatanga urugero n'uriya Simba wagiye kandi yagiye muri kiriya gikorwa cy'ubukangurambaga hari abandi tuzi muri Tennessee muri Kentucky muri California ubwo abantu baduha amakuru muri komite zabo cyane cyane ngo abana bize igisirikare niyo barimo gushaka abajye simbazi turacyashaka amakuru kugira ngo batubwire ubwo rero namwe kuri antenne muhawe rugari kunyandikira ufite amakuru kuri iki kibazo wanyandikira kuri 202-205-9-4 ukama amakuru noneho natwe tukareba ko ayo makuru duha ari ukuri gaca mukago hano aravuze ati ikibazo cy'umutekano wawe niba ufitiye icyo kibazo muvandimwe Serge umuvandimwe wacu gaca mukago niba afite ubwoba bwo gutanga amakuru mu nzego z'umutekano zo muri Amerika azajya yaduha twebwe
tuyageze kuri timu za investigation na mpamvu ko kwiye kugira ubwoba aya makuru inzego z'umutekano zirakeneye. Urakoze cyane n'umuntu wisumbira ati gusomere iyo message ati aho uvuga hose byagera yabihageza afite ubwo bubasha rero bwo kubihageza. Aca mu kwagura reka ngushimire ikintu kiza muduhaye. Nshimira abo twabanye ngira ngo mbasabe gukomeza gutanga ibitekerezo byinshi kuri ingingo ndaza gutera akajije kubyo muza kwandika ariko tuzakomeza ejo kama naguha rero amasegonda 33 gusezera abo twabanye mbere ko dutandukana. Murakoze sheze kuba mwampaye uyu mwanya w'iki kiganiro tuganiyemo byinshi abumvishe nubwo ibyo twagiye tuvuga munsi gamigani ngo abwirwa benshi akumva bene yo. Reka dushimire abazarendo bakomeje kurwanira ekolo yamboka kandi twifatanya n'abaturage bavuye mu byabo bari kurara rubunda mu myaka ishize yose 2020 guhera muri 96 kugeza ubu ngubu n'abandi baguye muri ibyo bikorwa by'ubwiyahuzi by'ubugizi bwa nabi baruhukira mu mahoro y'Imana. Murakoze. Arakoze cyane umuvandimwe gaca mu kago nongere nkwihangayisha kubera ibibazo by'intambara mufite ari iwanyu. Shutire mwe muteze amatwi ya dita ukamunyemere dusoreza nga kuri mugoroba mbabwira yuko mwakoze kuba twabanye kuba mwanditse ibitekerezo byanyu ahangaha. Ndakeka ko Community Steve yagiye abitambutsa uri uburyo bumfasha kugira ngo ngiye mfokalize mu kiganiro ariko dufite systeme hari itambutsa ibitekerezo byanyu iyo bitunganira kandi bivuga kuri topic tuganira nta guseserezanya. Polisi yacu rero muzine ko tudatambutsa ibitekerezo biba amacakubiri cyangwa bitukana niyo mpamvu aravuga ati ubutumwa bwawe ntabwo tubyemera twe kuri radio itahuka. Nzakomeza kuri promoting mu gihe cyose nzakomeza kuba ndi umuyobozi wa radio itahuka mu gihe batarankura kuri radio bizere ko bitazaba. Reka mbashime mwese mwo twabanye kuri mugoroba abagiye kuryama ijoro ryiza abarimo kubyuka umunsi mwiza. Tuzakomeza ejo mukane subscribe na share nkuko abantu babyibukije. Tuzahureje kuri radio itahuka ni mugoroba. Mwakoze cyane mwese turabakunda ndarisaje ndayizeye na gaca mukago na hejo. Abanyarwanda kazi byanye inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu. Yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri RNC duharanire impinduka mu Rwanda. Time.